بيبانزا.
tonzi akatugeraho afite uburyohe bwuje ubuziranenge abana ku ishuri nimubapfunyikira amata ya top milk yanyuze bose ku kazi no ku rugendo tuyagira impamba maze murebe ngo imbaraga ziratanga umusaruro igiciro cyo giciye bugufi rwose kugira ngo twese duhorane aya mata ku ruhimbi abarangura namwe nimucuruze mwunguka dore abakiriya bamenye ko top milk ariyo mata akora ikinyuranyo cyubaka icyubahiro dore rero inyubaka bugingo Top milk. Aya ni amata y'inka atavangiye yadukuye ku majagano maze amata y'umwimerere asubirana ijambo aya mata meza cyane rero nimuyatoza umuryango abakuru n'abatadusiga itoto dusigare twirahira abatunze bayaterekanye ubwitonzi akatugeraho afite uburyohe bwuje ubuziranenge abana ku ishuri nimubapfunyikira amata ya top milk yanyuze bose ku kazi no ku rugendo tuyagira impamba maze murebe ngo imbaraga ziratanga umusaruro igiciro cyo giciye bugufi rwose kugira ngo twese duhorane aya mata ku ruhimbi abarangura namwe nimucuruze mwunguka dore abakiriya bamenye ko top milk ariyo mata akora ikinyuranyo cyubaka icyubahiro dore rero inyubaka bugingo gera ku ndoto zawe wizigamira na radianti yacu ubu ni uburyo ushobora kwizigamira ukabona inyungu igera kuri 4% ku mwaka kuri buri mafaranga yose wizigamiye kuva ku giceri cy'ijana kuzamura inshuro zose ushatse ku munsi koresha telefone igendanwa ukanda akanyenyeri 5 3 ukurikiza amabwiriza Ushobora gutangira kubikuza angana na 75% by'ubwizigame bwawe umaze kuzigama nibura amezi 3. Guhera ku mwaka umwe kugera ku myaka 5 wemere kubikuza amafaranga yawe yose harimo n'inyungu. Ukurushaho kuzigama kenshi niko wongera inyungu. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 1810 cyangwa kuri telefone 0788381093 muri Radiant yacu isezerano ni isezerano. Guze ni inkuru nziza nkuye muri The Job Creator ikigo cy'ambere kigufasha kubona akazi wowe warize cyangwa utarize aya mahirwe yo kubona akazi kandi mu gihe gito ntagucike muri The Job Creator uhitiramo muri mushoboye gukora ukaba ari wiyandikishaho hanyuma mu minsi mike ukabona akazi dukorana kandi n'ibigo byinshi bitandukanye bikeneye abakozi yaba bakora muri hoteli muri restora gukata amatike abakora mu office kwigisha abana abakora mu alimentation gutwara ibinyabiziga ziga gukora kuri station za essence n'ahandi hamagara the job creator nonaha na uhabwa akazi kuri 0788 93 95 96 cyangwa kuri 0789 18 84 45 ushobora no kudusangaho dukorera inyamirambo hepfo y'ishuri ry'intwari murakaza neza muri the job creator Buryo wisize wese sikosa neza ikosa rito gusabye amahitamo rya guteza ubusembwa uhitiyemo rero mowa uniza agaciro ku ruhu rwawe kuko ituma ruhehera hehe n'urukanyarayi rukubuza amahwemo mowa ni produit zivi burayi zirizewe cyane kuko zahawe ISO certificate yamye ubuziranenge mpuzamahanga hari mowa body lotion mowa body milk mowa scrub mowa y'amasabune anyuranye mowa shampoo Moap shower gels zitandukanye Moap y'amavuta y'abana Moap y'amavuta y'umusatsi akenerwa cyane muri salon de coiffure na Moap imiti y'amenyo ishimirwa kuyakesha no gutanga impumuro nziza muka Moap murayisanga muri Simba Supermarket Te 2000 Supermarket no mu yandi maduka naho kurangura ni muri Te 2000 ahateganye no kwanda magi telefone ni 0787 3741 7422 Moap mu Rwanda ngo birazwi ko imikino iza kugasongera mu bishimisha we n'igihanga aho bamwe barara amajoro ku mateleviziyo bategeje amakipe bihebeye abandi amaguru bakayamarisha imisozi ngo abakinnyi bahoza ku mutima niwe bacike shenge natwe ntabwo turi bujye kureba imikino mu kiganiro cy'uyu munsi Jody Pickett muri 19 minutes yaje gutangaza ati n'ujya gutangira inzira yo kwihorera uzabanza uce kuri imve ebyiri nini aha ubanza arabwiraga abaturage bo muri cyakirwa u Rwanda ruheruka kwisengerera kurundi ruhande ariko ngo nubwo kwihorera ari ijambo ryakirwa nabi na bamwe ngo burya rishobora kuba inzira yo gutuza k'umutima no kwigobotora ingo y'umujinya ibi ariko ntabwo ariko Mahatma Gandhi yabyumvaga kubera ko kuri we ngo ijisho nirihorerwa irindi isi yose izahinduka impumyi none turi bukuganirize ku cyo kwihorera byakoze
ni mu gitero cy'umujinya w'umurandura nzuzi w'Imana Operation Wrath of God. Iki ni igikorwa cyo kwihorera abanya Israeli babikishije mu kigo cyabo cy'ubutasi cya Mossad bakoreye abantu bose bari nyuma y'urupfu rw'abakinnyi babo 11 biciwe mu mikino Olympique yaberaga mu nice mu mwaka w'1972. My father, he was 5 times in his Olympic Games. Five times. Papa yari inshuro ya gatanu akina imikino Olympique. Inshuro eshanu ni ikintu kidasanzwe. Yavukiye muri Polonye mu 1921. Papa w'ubundi yari afite ibisekuru mu Budage, hanyuma akeka ko kubera ko bavugaga Ikidage nta kintu kizababaho mu ntambara y'isi. Umuryango wose wagumye muri Polonye, ariko papa ahungira mu Burusiya kuko yatinyaga ko bishobora gukomera. Biza no kurangira umuryango we wose, abavandimwe n'ababyeyi be biciwe muri Polonye. Niwe wenyine warokotse. Were killed in Poland, so he was the only one survived. Kuva tariki 26 kana 21 nzeri 1972 mu gihugu cy'Ubudage mu mujyi wa Munich habereye imikino Olympique yitabiriwe n'ibihugu biturutse impande zose ku isi, harimo na Israeli. Yari inshuro ya kabiri Ubudage bwakina imikino Olympique, nyuma yari yahabereye mu mwaka w'1936 ubwo iki gihugu cyaburwaga n'umunyagitugu Adolf Hitler. Abategura imikino bashaka ko Ubudage bugarurirwa isura nziza mu bijyanye no gutegura imikino, cyane ko yari yarahabereye, yari yararanzwe no gukwirakwiza ingengabitekerezo y'abanazi na politiki ya Hitler icyo gihe. Iyi yanaje no kubyara intambara y'isi, murabyibuka. Nubwo Ubudage bwari bwakoze iyo bwabaga ngo bwongere kugarurirwa icyizere n'isi y'imikino, umutekano wawe yitabiriye urakemangwaga. Nk'uko bigaragara mu gitabo cya Wolf Alexander, When the terror began, benshi mu bari muri iyi mikino bashoboraga gusohoka uko bishakiye, bakagenda ndetse bakagaruka nta mususu, ntawe basatse, nta musirikare cyangwa se undi wese witwaje imbunda wari uri mu barinzi bari muri iyi mikino. Ahubwo itsinda ry'abantu 200 badafite intwaro nibo bari baratoranyijwe ngo bakurikirane umutekano wari witabira imikino Olympique y'i Munich. Kubura kw'abashinzwe umutekano bitwaje intwaro byateye ikika ngo wari uyoboye delegasiyo ya Israheli, Shmuel Larkin. Aha ni na mbere y'uko abakinnyi bahagera. Ikintu kitaje gushimisha uyu mugabo n'ahantu ikipe ya Israheli yaje gutuzwa. Iyi kipe ngo yabaga mu nyubako yitaruye yegereye umuryango usohoka, aho Shmuel yabonaga ko byoroshye ko yaterwa n'abantu baturutse hanze. Abayobozi ba Leta y'Ubudage bari barejeje uyu mugabo ko azashyirwaho itsinda ryihariye ry'abasirikare bazita kuri ikipe ya Israheli. Ibi ariko bishobora kuba bitarakozwe. Mu cyumweru cya kabiri cy'imikino, abakinnyi bari baturutse muri Israheli bari basohotse mu ijoro bishimira uko imikino irimo kugenda, aho basangiraga n'umukinnyi w'amafilime kuva muri iki gihugu, Shmuel Lodensky. Ni mbere yo gusubira aho barara, hari mu ijoro ryo kuwa mbere tariki ya kane nzeri rishyira tariki ya gatanu. Mu rukerera rwa tariki ya gatanu ku isaha 10:00 zo mu museke, abantu 8 bo mu itsinda ry'umutwe w'Abanyapalestina uzwi nka Black September waje kwinjira aho Abanyayisraeli bari bari, ni nyuma yo kumara iminsi bitegura kubashimuta. Jamal Al-Gashe yari umwe muri Abanyapalestina 8, akaba nawe waje kurokoka kugeza amaginga ya. Njye n'abandi babiri twagiye mu Budage tuvuye muri Libya iminsi ibiri mbere y'uko biba. Twahise twerekeza muri hoteli ubuyobozi bwari bwaratubwiye. Aha twahahuriye n'abandi basore, itsinda ry'abasore batatu n'abayobozi babiri bo bari bamaze iminsi mu Budage. Umunsi wakurikiye njye na mugenzi wanjye twagiye kwirebera imwe mu mikino ya volleyball. Kugeza ubwo twari tutarabwirwa ikituzanye mu Budage. فروحنا ليلتها تعشينا في مطعم المحط القطار واجا قائد العمليه واعطانا الهدف قبل ساعات بسيطه. Mu ijoro ry'igikorwa twagiye muri resitora yari yegereyeho gari ya moshi zihagarara. Aha niho twahuriye n'umuyobozi wa byose, aho ku nshuro ya mbere yazaga kuduhishurira ikituzanye aho ngaho. Numvise ari iby'agaciro kanini ko ku nshuro ya mbere ngiye guhangana n'Abanyayisraheli. Okay.
اجى المسؤول عنا اخذ كل شيء وثائق منا من جوه باسبور نيبيندي بتورانغا bahise babitwaka ku buryo nta muntu wari bumenye aho tubarizwa itrek basamat lana yani uyu munsi twakuganire ku gitero cyiswe umujinya w'umurandoro nzuzi w'Imana operation laugh of god ni gitero cyo kwihorera cyakozwe n'abanyayisiraheli mu rwego rwo kwikiza umuntu wese wagize uruhare mu icwa ry'abakinyi bayo bari mu mikino olympique yaberimo nice mu budage mu mwaka twakubwiyeho turacyari mu gikorwa nyamukuru cyo kwivugana abanyayisiraheli ubwo itsinda ry'abanyapalestina ryinjiraga abanyayisiraheli bari bakambitse muri iyi mikino ngo ryitwaje bamwe mu bakinyi bari baturutse mu bindi bihugu akaba rero bababwiye aho abanyayisiraheli bari kuri aya masaha abanyayisiraheli bari baryamye gusa umwe mu basifuzi b'umukino wo gukirana umuyahudi Joseph Goffland yaje gukangurwa n'urusaku rw'aba bagabo binjiraga mu nyubako bari barimo ku ntango uyu yabanje gukeka ko ari mugenzi w'utashye ariko yaje kwitegereza neza abona abantu bambaye uduhisha amasura kandi bafite ibirwanisho binjira mu nzu bari barimo uyu yahise akangura abagenzi be byihuse ari nakahagarara ku muryango yizera ko ibiro by'ijana na 30 bitari bupfe guhigirwa n'ubonetse wese ibi byanatumye mugenzi we bari kumwe Tuvia Sokolovski abona umwanya wo guceka aha kandi undi munyayisiraheli wari aho hafi ni umutoza nawe w'umukino wo gukirana Moshe Weinberg wahise ashaka kurwana n'aba bagabo bari bitwaje intwaro gusa ntiyahirwa kuko bahise bamurasa kwitama ari nako bamubaza aho bagenzi be baherereye uyu ariko yaje kubarenza inyubako ya kabiri arimo abakinnyi benshi bakiri imikino yo gusiganwa ku maguru ababeshya ko barimo atari abanyayisiraheli niko kubajyana ku nyubako arimo abakinnyi batandatu bakina umukino wo gukirana wrestling kubajyana aha Moshe Weinberg yatekerezaga ko aba basore be bari buze kurwana n'ibi byihebe byibura ariko kubw'amahirwe make basanga bagisinziriye niko kubafata mpiri ubwo aba bakurwaga mu nyubako barimo bajyanwa aho batoza babo bari bari Weinberg wari warashwe kwitama yashatse kongera guhangana n'abanyapalestina biza no gutumwa mu bakinnyi be Gadi Tsobala Toroka اني متعرر اني يوسف اني عمد مماش مول مول تيرورست شلابوشكوفا سفيدر نربيوتس نجا هانز gusa nisanga imbere y'ikihebe cyambaye imyenda y'umukara n'umuhondo iklati lematsaf shani yamidu tay rishon bishura ahavra shili bekwota nisanze ndi imbere y'ibyihebe inshuti zange zari zinkurikiye zubitse imitwe nari meze nkutazi yondi ubwo nazaga gusobanukirwa n'ibiri kuba ni igihe nisanze ndi imbere y'ikindi kihebe cyahe kimbwira kunyura mu yindi nzira mitkarevera emrosh namukh talimata onoteli pkuda laredet lifnot kivon haze tokh kede ze shani onoteli pkuda ani misita kalashko ubwo bambwiraga ibyo nahise mwegera Karachnikov yenyita hirya ndiruka uyore haray shinaim shalosh tsorot Yarashinjuro nk'eshatu ariko ntabwo nigeze nita ku masasu narirutse mpita njya mu yindi nyubako bemishamani mizanek bemakbilim Mugetso bari arimo yiruka kibona mpamaguru Weinberg yaje gukubita umwe mu bashimusa burubwenge ari nakunda motere icyuma uyu nawe ariko ntabwo yaje kurengaho kuko yahise araswaho urufa rw'amasasu kugeza sanze basekuruza be Abrahamu na Yakobo yo bari undi mukinyi wagarutsweho ni Joseph Romano wari waje gukina mu batero ibiro byinshi aho yanarwanya intambara y'iminsi 6 bumviseho uje nawe ntabwo yabyihanganiye yaje gukomeretsa umwe muri abo barushimose ariko nawe ahita yicwa arashwe aba bagabo bari basigaranye n'imbohe 9 barasijyanye maze bibyihe bita bisaba leta ya Israheli kubohora imbohe 34 zarimo abanyapalestina hamwe n'abandi batari abarabu bari bafungiye muri icyo gihugu aba kandi basabye ko ubudage bwa rekuri ibyihe bibiri by'abadage byari bifungiye muri iki gihugu aba barushimusi baje kujugunya umurambo w'umwe mu mbohe bari bishe mu kwerekana ko nta mikino bafite igisubizo cya Israheli cyari kimwe ntabwo twiteguye kuganira n'ibyihebe cyane ko leta y'iki gihugu yatangazaga ko baramutse bashatse kuganira n'ibi byihebe byatuma bikomeza gushyekerwa bikazajya bihora bishimuta abanyayisiraheli bari hirya no hino ku isi aha byaje gutangazwa ko leta y'ubudage yaba yaranze ku Israheli yohereza itsinda ry'ingabo zidasanzwe zagombaga kohora abaturage bayo bari bashimutuye mu budage nkuko zabikoze muri Uganda iba ariko ubudage bwaje kubihakana nyuma aha nkuko itangazamakuru ryaje kubitangaza ngo iki gikorwa cyashyize igitutu kuri politiki y'igihugu cy'ubudage cyane ko abashimuswe bari abayahudi kandi igihe kinini gishize bakoreye jenoside mu budage
ubudage bwagerageje gukora ibishoboka ngo izimbohe zirekurwe harimo no kwemera abarushimusa akaya bakamafaranga atagira ingano aya yese yango arugikubita ikivuzo cyabo cyari kimwe kurekura abagenzi babo cyangwa sabeho dibakicwa biyo babivugaga nta mikino babaga bafite nkuko Horta Troje maye baho bakinyi babarizwaga yaje kubitangaza nyuma. Nabifashe nk'ibintu bikaze kuko nangeho narindi babaga bantunze imbunda aho nk'amashini gane ebyiri cyangwa eshatu zabaga zitunze kuri njye ndetse n'umuyobozi w'ibyihebe afite grenade mu ntoki buri gihe uko twabaga tuvugana. Nyuma kwanga ibyifuzo byatangwaga n'Abadage barushimusi basabye indege bakora mu Budage ikabajyana mu gihugu kimwe cy'Abarabu aba bahisemo Misiri. Ubudage bwarabibemereye ari nako bita butekereza ubyo bwahera ubu buhoza izimbohe niko gushyira abasirikare ba Mudahosha snipers ku kibuga cy'indege ngo baze guhita barasiba ibyihebe ari nako babohora izimbohe. Aba basirikare ariko ntabwo bari barabitojwe bityo ntacyo bakoze ndetse gahunda yose yari yapanzwe na leta y'Ubudage yaje gupfa biza kurangira ibyihebe birashe imbohe zose uko ari 9 ndetse nabyo bitanu biricwa ari nako ibindi bitatu bifatwa mpiri. Muri aba banyayisiraheli bishwe hari harimo umwarimu w'umukino wo gukozanyaho dukota fencing. Uyu ni Andres Pizza wari warashatse umugore w'umuhorandikazi Anke Spilt yasiganye umwana w'amezi make. After one of the competitions he said, hey, nyuma y'umunsi umwe w'amarushanwa twagiye kumva twumva aravuze ngo eh dore ikipe yari ban reka nje kubasuhuza nje kuko navaga mu Buholandi naramubwiye nti warasaze muzi kare abanyaribani kandi ribani kabiri mu ntambara na Israheli. Nyuma arambwira ati Anki ibyo ni by'imikino ya Olympique ivuga ngomba kujya kuganira nabo tugasabana. Rero yahise ajya kubareba atangira kubabaza ati bimeze gute se ese muri gutsinda nge nkomoka muri Israheli bimeze gute. Ikintu cyaje kuntungura nuko nabo bamusubije neza bakaganira nawe bakamubaza uko bari kwitwara. Sinzibagirwa ubwo yagarukagaho narindi arimo amwenyura maze akambwira ati urabibona ibi nibyo nahoraga ndota. Anki yavuze ko umugabo yari agatangaza cyane ko yashakaga kubana nabo bose amahoro gusurupfu rwe uyu mugore yaje kurugiramo uruhara atabiteganyije. So the next morning at 10 o'clock he had to take umunsi wakurikiye yagombaga gutega gari ya moshi agasubira munici gusa yaje kubyuka atinze maze tugeze muri gare dusanga yamusize. Narababaye kuko nakekaga ko bigiye kumushyira mu byago kuko bari bamutegereje gusa yahise avuga ati nta kibazo mukundwa tugiye kumarana undi munsi maze ndavuga nti oya reka dutegereze indi gari ya moshi iri nko mu birometero 45 twahise tuherekeza aho Eindhoven abari hahagurukira ntatike twari twaguze kandi gari ya moshi yiteguraga kugenda ndibuka ukuntu twayirutseho maze birangira agiye yari inshuro ya nyuma mubona. Ijoro uyu mugabo yasubiriyemo i Munich niryo yaje gushimutirwamo. Nyuma yuko ibi byose bibaye imikino ku nshuro ya mbere yabaye ihagaritswe inyuma y'aho benshi bari banenze komite olympique yari yahisemo kuyikomeza. Aha hashyizweho igikorwa cyo kwibuka aba bakinnyi bapfuye kitabuye n'abantu 40,000 baturutse impande zose ku isi barimo n'imiryango y'abaguye muri ubwo bwicanyi. Aba bari barimo umugore wa Andres Pizza ariwe Yanke hakabamo umubyeyi wa Moishe Weinberg wapfuye arwana n'abanzi ndetse namubyara w'uyu mugabo Carmel Elias. Muri iki kiri ariko Elias yaje gufatwa n'umutima ndetse ahita yitaba Imana. Nyuma y'impaka ndende imikino yaje gusubukurwa gusa abakinnyi ba Israel bari barokotse bo bahise babivamo bateg zihuse bisubira Tel Aviv. Mu bandi bagiye barimo abakinnyi baturutse mu bihugu bitandukanye nk'u Buholandi, Misiri, Algeria, Norvège n'ahandi. Umwe mu bahise bitahira kandi ni Umunyamerika wirukankaga ku maguru Ken Moore. Uyu yaje gutangaza nyuma impamvu yatumye yikora mu irushanwa aho yagize ati biroroshye twaje hano dutumiwe mu birori kandi utumiwe mu birori hanyuma akaza umuntu akica abantu ese niye impamvu wahaguma. Ku rundi ruhande ibyihebe bitatu byari mu itsinda ryashimusa abanyayisiraheli byakomeje gufungirwa mu Budage iba ariko ntabwo byafunzwe igihe kirekire kuko bigenze byabyo byahise bishimuta indege y'Abadage maze ibi bita birekurwa nk'ingurane. Ikintu kitashimishije na gato abanyayisiraheli niko gutangira gutekereza kwerekana uko Imana irakara kwihorera ku muntu wese wagize uruhare mu ishwa ry'abanyayisiraheli nyamara bari baje gushakira ibyishimo abandi bene gihugu Operation Wrath of God.
byahise itangira ubwo Minisitiri w'Intebe wa Israel kuri ubwo Madame Golda Meir yaje gushinga komite X iri ryari itsinda ry'abantu bamwe bari muri guverinoma barimo we hakabamo Minisitiri w'Ingabo ndetse n'umuyobozi w'ikigo cy'ubutasi cya Mossad iyi komite yaje gufata umwanzuro wo kugira ngo bahe gasopo undi muntu wese ushaka kwigereza kuri Israel aho bagombaga kubanza kwica uwo ari we wese wagize uruhare mu bwicanyi bwabereyemo Nice iki komite yabanje gukora no gushyira urutonde rw'abantu bose bagize uruhare muri iki gikorwa urutonde bakabara rukoze bifashije bamwe mu batasi ba Mossad babarizwaga mu mitwe y'iterabwoba y'abanyapalestina uru rutonde rwariho abantu bari hagati ya 2035 aho bose bagombaga kwicwa kandi bikamenywa na burumwe Mossad niyo yaje guhabwa imisiyo yo kubahiga ukware akabirenza itsinda ry'abicanyi ba Mossad ryashizweho aho bakoreraga mu bihugu bitandukanye burayi amasaha menshi mbere yo kwica buri muntu babanzaga kohereza umuryango w'ururabo hamwe na carte postale yanditse amagambo agira ati a reminder we do not forget or forgive ibi no kukwibutsa ko tutajya twibagirwa cyangwa se tubabarira kwihorera byaratangiye hagati y'umwaka w'1972 1988 uwa mbere wishwe ni Wael Zawitel umunyapalestina byavugwa ko ahagarariye ishyaka rya Yasser Arafat mu Butaliyani uyu Mossad yamutegereje avuye kurya niko kumurasa amasasu 12 arasirwa Roma kwa papa uwa kabiri yari Mahmoud Hamshari ku bwa Mossad ngo uyu niwe wari ukuriye ishyaka ry'abanyapalestina mu Bufaransa Israel kandi yumvuga ko ari uruhagarariye wa mutwe wa Black September mu Bufaransa Mossad yaje gukoresha umugabo wari wigize umunyamakuru w'umutaliyani maze uyu mugabo baza kumurindagiza bamukura mu nyubako ye niko kuyinjiramo bahitegamo igisasu bateze muri telefone yo mu nzu nyuma y'iminsi mike wa munyamakuru yaje guhamagara uyu Hamshari amubaza niba koko ari we bavugana nawe ati ni njye Hamshari ntabwo wibeshye Mossad yahise ikora ku rusinga ya bombe ishwanyaguza uyu mugabo ariko ntiyahita yitaba Imana aza no kubwira polisi yo mu Faransa kaga yahuye nako mbere yo kugwa mu bitaro mu byumweru byakurikiye Mossad yaje kumukurikiza irindi sinzi ry'abanyapalestina babarizwaga mu Bufaransa mu ijoro rimwe ryo muri Mutarama 1973 umunyayordania Hussein al-Bashari wari uhagarariye ishyaka rya Yasser Arafat muri Chypre yaje kuzimya amatara y'icyuma cya hoteli yari arimo muri Nicosia uyu yaje guhita yakira urumuri atakije kubera ko igitanda cye cyari gitezweho bombe yahise yumutorikana uyu w'indi mpamvu yaje kwicwa none ko yakoraniraga hafi n'ikigo cy'ubutasi cy'Abarusiya KGB Basil Al-Kubaisi umwarimu wigishaga muri kaminuza y'Abanyamerika ya Liban nawe yaje kwicwa nyuma y'aho Mossad yakeka ko ari umwe mu bahaga imbunda wa mutwe wa Black September wivuganya abakinnyi b'Abanyayisiraheli cyo kimwe na bagenzi be nawe yaje kuraswa amasasu 12 yerekana imiryango 10 n'ifyofu aha ingabo zidasanzwe za Israel zahise zizanwa muri Liban zakirwa n'abakozi ba Mossad bazigeza mu mujyi ku mazi ahigira kuko cyagombaga kubera izizari zambaye nk'abasivili ndetse zimwe zigize abagore aba bahise binjira mu nyubako ya Beirut bicaramo Muhammad Youssef al-Najjar wayoboraga ibikorwa byose bya gisirikare bya Black September Kamal Adwan wayoboraga ibikorwa bya gisirikare by'umutwe wa PLO w'Abanyapalestina hamwe na Kamal Nasser wavugiraga uyu mutwe muri iki gikorwa abapolisi bakuru bari bane babiri hamwe n'umugabo umwe w'umutaliyani barishwe umwe mu bakomando ba Israel nawe yarakomeretse gusa irindi tsinda ry'abakomando naryo ryari ryerekeje ku bikorwa bya gisirikare by'imitwe byabarizwaga muri iki gihugu cya Libani niko kubisenya ndetse bica n'abarwanyi bari hagati ya 12% bose baje kugwa muri iki gitero bisi cy'umuhindo w'urubyiruko kimwe mu bice by'igitero cy'umujinya w'umurandonzi w'Imana Imana yakomeje kurakara ndetse benshi bakomeza kwicwa benshi uretse umwe witwa Ali Hassan Salamer bataziraga igikomangoma cy'umutuku uyu byavugwa ko ari wacuze umugambi wo gushimuta abakinnyi b'Abanyayisiraheli muri ya mikino ya Olympique yabereyemo Nice bikanarangira bishwe nyuma y'umwaka ashakishwa Mossad kera kaba yaje gutekereza ko yamenya ahaherereye ibi byabaye tariki 21/01/1973 1973 aho Mossad yarasaga umugabo w'umunyamaroc Ahmed Bushiki wari ufite ahuriye n'ibyabereyemo Nice gusa uwahaye amakuru Mossad akaba yari yamwitiranyije na Salamer ibi bikaba byarakurikiwe n'ifatwa rya bamwe mu bakozi ba Mossad aho bagera kuri 6 bazaga gufungwa na polisi ya Norvège ndetse bakaza guhamwa n'icyaha cyo kwica
ahariko abandi barimo n'umuyobozi wabo Michael Harari bashoboye gucika bisubira muri Israheli. Abakozi batandatu ba Mossad nabo baje kurekurwa hanyuma basubizwe iwabo. Mu kwa mbere k'umwaka wa 1974 Mossad n'abakozi bayo baje kugera mu Busuwisi nyuma kubona amakuru kwitwa Saramek yaba noneho hari ndetse ko bari buze kubona n'abazi b'umutwe wa PLO aba ngo bagombaga guhurira mu rusengero. Abicanyi babiri ba Mossad binjiye mu rusengero ndetse basangamo abagabo batatu. Umwe muri abo bagabo yashatse gukora ku mbunda ye maze biviramo bagenzi be bose guhita bicwa. Ababicanyi ba Mossad bashakishije Saramehi ntibamubona niko kubwirwa kureka iyo misiyo maze bagahunga maze nabo bagenda kibuno mpamaguru. Nyuma gato y'ibi abandi bakozi batatu ba Mossad bari i Londres baje kubwirwa n'umuntu ko baza akabaha amakuru yaho Saramehi aherereye. Ubwo uyu muntu yangaga kwiyerekana aba baketse ko batezwe agatego niko kwisubirirayo. Bari mu Bwongereza umwe muri abakozi yaje gukunda umugore. Uyu mukozi wa Mossad ntabwo yaje kumenya ko ari umwicanyi waje no kumurasira mu cyumba cya hoteli. Bagenzi be baje gukurikirana uyu mugore bisa no kurangira bamwica imbere yiwe mu Buholandi. Icyatangaje abicanyi ba Mossad ngo nuko bitandukanye n'abandi bishwe uyu mugore ngo atigeze abasaba imbabazi ahubwo yabarebanaga iseseme mbere yuko bamwivuganye. Ibi bikorwa bitandukanye byo gukurikirana Saramehi hamwe no kumwibeshyaho ndetse n'ifatwa ry'abakozi ba Mossad byatumye minisitiri w'intebe wa Isiraheli ashyira akadomo kuri iki gikorwa cyitiriwe umujinya w'Imana. Igikorwa cyarahagaritswe umwaka wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, uwa gatanu haza minisitiri mushya w'intebe muri Isiraheli Manasham Begin niko kwibuka ko umujinya utarashira cyane ko hari abatari bakishwa kandi bari ku rutonde barangajwe imbere na Saramehi igikomangoma cy'umutuku. Mossad yatangiye kongera gukurikirana amajyana n'amajyana ya Saramehi iza kuvumbura ko yababarizwa i Beirut. Umwe mu batasi ba Mossad umugore wa Rari Erika Chambers yaje kwinjira muri Liban kuri pasiporo y'Abongereza. Uyu yaje kujya mu nyubako ubundi yari yajyanye naho Saramehi yabaga. Aha yaje kwiyungaho n'abandi bakozi ba Mossad abakaba barimo abagabo babiri Roland na Peter bari baragize Abongereza n'Abanyamerika. Aba bazanye imodoka ya Volkswagen niko kuyizanamo igisasu bayishyira hafi yaho Saramehi yanyuraga. Uyu mugabo yaje kwanyura koko ubwo yaravuye mu modoka ya Chevrolet. Igisasu cyahise gituritswa ndetse nyuma y'imyaka n'imyaka Saramehi none haricwa gusanajyana n'inzira karengane zirimo umwana w'umwongeza uri hafi aho hamwe n'umuganga w'umudage. Aba bakozi ba Mossad bahise babura. Mossad yarishigaje kwica imfungwa eshatu zari zararekuwe n'Abadage ziguranywe indege y'Abadage yari yarashimuswe n'ibyihebe dore ko zari zimwe muzisha Abanyayisiraheli mu mikino Olympique. Izi zarimo Jamal Al-Gashe, Adnai Al-Gashe hamwe na Mohamed Safadi. Babiri muri bo baje kwicwa na Mossad mu myaka yakurikiye nyuma yo guhigwa bukware. Uwa gatatu Jamal Al-Gashe bivugwa ko yaje guhungira muri Tunisia ndetse bwa nyuma agaragara hari umwaka wa 1999 ubwo yatangaga ikiganiro twahoze twumva yahaga umunyamakuru Kevin McDonald wayoboye filime documentaire One Day in September. Uyu amarengero ye ntawe yazi. Ibyihebe byagerageje nabyo kwihorera kuri Israheli ariko inshuro byabigezeho zarimbarwa. Israheli ariko ikaba ishinzwe ko yashyize imbaraga nyinshi muri iki gikorwa cy'umujinya w'Imana bikaza kurangira iyo bagiye kwicungira umutekano wayo byanatumye yisanga iguye gitumo n'ibitero by'Abarabu ni mu ntambara ya Yom Kippur y'umwaka wa 1973. Gusa ngo byari ngombwa kwihorera kuko umuryango w'Abanyayisiraheli uri warababajwe cyane n'amahano yagwiririye abaturage bayo bari baritabira imikino Olympique ya Munich mu Budage. A reminder, we do not forget or forgive. I think it was very difficult for him. All the memories of his family and what the German did to them. Ndakeka ko byari bikomeye pe, cyane ko yakomezaga kwibaza ibyabaye umuryango we wamazwe n'Abadage. Mu by'ukuri byari bikimurimo, ariko nanone nkeka ko cyari igihe cyo kwereka Abadage ati ngarutse aha mu mikino Olympique rwose ntacyo mwakoze ndacyahagaze bwuma. Ubuzima ngo buri gihe buhana ibishya bubamo gutungurana rimwe na rimwe inzira karengane zikahagendera ko burya ntagahora gahanze nta kitagira iherezo ariko hari igihe ritaba ryiza nk'uko buri wese yabyifuje.
ko burya intambara zitagira ingano abanyesire baye baratsindiye amabarabo ntabwo bakega ko baza bafatira mu mikino bakabicisha amasasu mu gihe baje guhatanisha amaguru usanga nabo bagombaga kubihanirwa ari nayo ntandaro y'igitero cy'umujinya w'Imana twagarukagaho kuri uyu munsi kukukwa gishari na shaburondo kijeme na kigese mwotsi na bikara mubanza na rugwe dufungu imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire mu nguni zose z'imikino ubusesenguzi utasanga handi mu kiganiro Fine Sport urukiko rw'ubujurire kuri 93 n'igice kimwe Fine FM uru n'urukiko Fine FM kukukwa gishari na shaburondo kijeme na kigese mwotsi na bikara mubanza na rugwe dufungu imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire mu nguni zose z'imikino ubusesenguzi utasanga handi mu kiganiro Fine Sport urukiko rw'ubujurire kuri 93 n'igice kimwe Fine FM uru n'urukiko Fine FM kukukwa gishari na shaburondo kijeme na kigese mwotsi na bikara mubanza na rugwe dufungu imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire mu nguni zose z'imikino ubusesenguzi utasanga handi mu kiganiro Fine Sport urukiko rw'ubujurire kuri 93 n'igice kimwe Fine FM uru n'urukiko Fine FM kukukwa gishari na shaburondo kijeme na kigese mwotsi na bikara mubanza na rugwe dufungu imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire yes twizeye ko mumeze neza cyane kabisa noze ko numva ntari kuyumva bimeze bite kujya nkumva wari kunyumva neza cyane tuvuga tuti twizere ko abantu baramutse neza bari informa aho baherereye agiye atandukanye bashaka kutwumva urukiko rw'ubujurire mu kanya gato mwari muri kumva ikigeranyo cyiza cyane twa korewe na Jado Dukuze Dukuze Imana yigize umufana wa Israel ku ngufu eh uravuze ngo afashe uruhande nk'aba bakinyi nabanye bari guhagarika umunsi kundi mu equipe y'Burayi cyane postinze Palestine batereka pembe ni wese eh postinga Palestine wagu baguhana bano bakinyi benshi babarabungira ngo mu equipe akina kwambura nationality eh cyane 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 twa Karim Mustafa Benzema baby Benz ese umuntu yemera kwamburwa nationality eh umuntu se Benzema yaruburana kwamburwa ubwene gihugu kuko yavuze uko abona ibintu bavuga ko arwanya igihugu mekanaje none se umuntu urwanya igihugu barumwamburwa ubwene gihugu ese none se umuntu aje akavuga ati bivuga ko nibyo ntabyo ndi kwamya uretse ko yagabonda nayo bibonye babivuga babivuze guseza bwerasize babivuze nuko aba ari itegeko ntago barabajya bapfa kuvuga ibintu bidafite itegeko ribiherekeza ubwo afite ubundi riko we biramutse nta muntu kwisi yose yemerwa kwambura ubwene gihugu adafite ubundi nase nafite ubwa Algeria muzi ko yashaka no kujya gukina ikipe y'igihugu cyagiye bari baramuhagaritse chez lui nisubireyo n'ubundi n'umwarabu yarayo byarana ngira ngo na interview yakoze mbere ngira ngo yakoze interview yavuga ngo ngo uretse no kuza gukina muri Saudi Arabia ngo nahantu nifuzaga kuba nanatura kubera ari mu gihugu cy'abayisilamu nahoze mbona mu Faransa batara nabyakiriye neza avuga ngo ko kwinjira ku butaka kubitwe oya ntabwo oya oya kubitwe bari muri noza ariko se ntabwo bona ibyo bari ku gusaba bino bintu nabyo ntabwo bari nuko nuko intambara se ntabwo gusenya gusenya no se barabaterera iki nkuri ntambara gusenya ryo ngo babatere bicare ubu mu Rwanda barute uruganda barasa bisazo hano dufite indege ntitujye kutwika aho hantu ugomba kwirwanaho nabibonye bya Hezbo hose ahantu hose muri Libani ubundi muti wa biriya bintu byo kwiheba byo gukora ibintu waba ari uwo utabakanze nawe abantu bazana n'amasantimo ngo none muri iriya nzira bikeneye umuti cyangwa kandi cyakindi cyo ko leta ya Palestine yaba igihugu cyiza iyo ngiye byarabaye niyo byari byari muri no minsi muri minsi yari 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 umuti mbana ruri ya nuko kuvuga ngo oya harashize oya harashize ibihugu bibiri yari bimaze iminsi ariko bemeze amahamad abasi sanaga yayoboraga
ntago Mohamed Abbas ayoboraga ntago ayobora Palestine haraha muri zagaza bona hayo Gaza se ni Gaza ni Hamas yayoboraga nyine Gaza ni Hamas yari yahagaruriye kuko niyo yayoboraga kiriya gice niyo yatsinze n'amatora y'abadepute yahariye ibasa nkaho ni nko kubifata gace barakayobora nawe bamuyoboranaga bagombye kuba igihugu kiyinga bamwe Israel ikintu ishaka umbe kintu amashanyarazi yacyo kumazi byo ngibyo kunyura muri Israel byo ngibyo ni bisanzwe nuko nuko Gaza nuko nyine byo ngibyo ni uburenganzira bwa nako ni faiblesse nibyo bavuze jo bundi bavuga ati se bundi mura dushinja kutubanira kukimwakishije amazanga Palestine yabonye amafaranga kugura intwaro ibura yo gukora umuyoboro wenda waca mu Misiri bonago ntuza priorite zabo ntabwo ari bijyanye nibyo ngiye bya humanitarian priorite no kugura intwaro turabana twumvaga ibintu ariko mwemwe abantu bisobanura nta n'ubwemenyi bwabyo bari bafite ariko ko ari umuntu mukuru akagira uko abisobanura abantu bose bakabyakira kandi ko numvise bavuga ngo Israel ngo na Palestine ngo bigomba kubana kuriya ngo biramutse bibanye mu mahoro ngo isiza bigiye kurimbuka nta muntu ugeze mu cyo gihuha ibyo se si byo hatwumvise si byigice bavuga ko ngo ari abana ngo mwe no wanoza no waya no ni noza no Isaka Isaka abandi nabavuye kuri mwese ubundi rero mpa nta kintu bapfana biravugwa ntaga ari abanyapalestina barabu kwanza bapana abanyapalestina bavuga ko barabu bakomoka kuri nawe nabarabu abanyisraeli abanyisraeli nabayahudi ni nagara nabayahudi ariko uyo yahudi byaba ari ikindi kintu yavuga ngo wabivuze abajuza apani dini abana banuza nibandi ari umwe ari Ismaeli na nuzo na Isaac kwandu wasanga bahari basanga nawe uri umuyahudi ntubime oya umuyahudi na umujuzi nyine ntagara apani dini bidini ari abayahudi bidini n'abayahudi b'ubwoko ni ibintu bibiri bitandukanye hari ubwoko bw'abayahudi akaba ni dini ariko ukomoka kuri Isaka hari ubwoko oya ngiye navuga nk'ubwoko bw'abarabu ngabazungu ngabirabura naho nashaka kuvuga abazungu ariko n'ubwoko bw'abayahudi ariko n'abazungu simba arimo amako menshi amahase menshi nge ntabwo byo urabyumvise we ni abazungu abaye abisene n'abandi mu Israel n'umunya Palestine wabatandukanya bari kumwe kuruho eh wabatandukanye abanya Palestine n'abarabu abandi n'abazungu niyo mpamvu bumva niyo nkunda yose y'abarabu iri kuba umunsi kundi bashaka gushyira abarabu bene wabo nubwo abanyisiraeli n'abazungu kuruhu uretse ko banasuku wabo ntiwamubona ngo murabe niwese abazungu bo basa neza nirwo ngo nibyo nabwiraga ntuza nyine ko ntuza umunyayisiraeli akenshi urabyumubonye utumwibwira original none se we kuhakana iyo solution ari ntanze yo kuvuga ngo Palestine ibe igihugu cyemewe gifite uburenganzira bwacyo asanga oya ibyo nibyo isiraeli Palestine bisa n'Israel ikoroneza ku ngufu hano aho bagenda ikajya kuhasenya bahubatse kandi ariko ahubwo ngiye mbona ikintu cyabo umuti nuko barekagaza ahubwo yabyashoka kugaza yaba igihugu ku giti cyayo none se kuki wumva ko gye ndi kwibaza kuki umuntu wenda tuvuga abo baterabwoba bateye igisasu muri Israel bakica n'abantu baho bikaba ni icyaha koko n'amahanga yose akabyakira ariko se kuki Israel wenda yo itera kandi ni buri gihe nayo itera ibisasu n'ibicyaha oya reka mwikubwire oya reka mwikubwire oya pani giri kurusha ingufu nawe wibishyire muri terme zisanzwe hari ikintu bita mu ntambara bita dommage collateral urakiza urakemera cyangwa urakemera abantu babigenderamo no kuvuga ngo njyewe haje umuntu witurikije igisasu hano mu Rwanda mu Rwanda ni urugero uwo muntu aragiye agiye wenda tuvuge ugavuye muri Kongo akiturikije hi rubavu bwa mbere none u Rwanda kabo tire ntabwo tuzihangana bino bintu bibe ngo tugiye gutera rubavu kugira ngo tubone ba bantu ahantu badutera baturutse bahita bagenda bakihisha amaho ngaho abaturage akavuga ati oya da ntawe twabonye ntakundi ati ni tunamuzo umuntu umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu biba ngombwa kujya kumushakisha iyo umushakisha uko byagenda kose ahantu ari kugira ngo umugereho ntabwo baguha fever ati nguye hari abantu bari butse gupfa hari n'abaturage bose kubigendamo ku byagenda kose abo ngabo rero bari impamvu bita dommage collateral nuko kuri ambition ntagari we nyine ntagari ya target iyo uza kubona umuntu ari kumwica ariko rero abari abanye babibyihewe ikintu bakora bo target yabo nono ntabwo bavuga ngo twashaka kurasa igisiga cya Israel hafiramo abaturage bo bazavuga ati umuturage wese tubona yaba umwana umukecuru umugabo turamuhitana tutitaye yaba ari umusirikare umusivili cyangwa se ari umunyeshuri bishe bimaze kubanishe hari abantu babonye bishe ngo abantu aba bedwe n'abarabu baba muri Israel babonye Israel bafite na batayo yabo naze mbona itanga ubuhamya baraje bababwira ati twebwe natwe turabara kuko ni n'abarabu n'abayisilamu nyine n'abarabu babitwa abedwe nimba bo ntabwo ari abayahudi ariko n'abaranya Israel n'abarabu babonye Israel baravuga ati twebwe turi n'abarabu bene bati ibyo nta muvuga muvuye bahita babarasa bahirishamo batanu babasanze mu nzu mu rugo bababwiye ati turi n'ababedwe twebwe nimubibona ko turi abarabu bati muvuge muvuye barabica none se ni kimwe ubu ngugiye kumbwira ngo Israel iretse
ikemere bakashyiraho imipaka bakayumvikanaho bari aha reka no mara kwumvikanaho Israel ntizigiye na rimwe ijya kushaka ngo ikoronize aho hantu ngo yakore uko ishaje urambwira ngo Palestine azatinyuka kandi aricyo igatera Israel Israel yari maze iminsi yatewe n'iki bari barashyize imipaka banemera gukora amatora bavuga ati nta kibazo umvikana n'icyaka byaba ari abya Muhuda Bas kuko bataraba extremiste nyuma yuko wawundi apfe Yasser Arafat birarangira none ikintu cyaje kuba Hamas yaje kuvuka irusha imbaraga nka n'igihugu yarusha imbaraga politike Hamas bituma umutwa gisirikare n'ishaka rifite igisirikare rifite igisirikare irusha imbaraga igihugu isa none yiyoweye cyagaraga cikagaza ariko kagiye na Israel none Israel rero umutino none yafasha nuko asenya mu kuburyo itaturana na Palestine kuko ba ibaze ko bagezeho bana propose Israel ba propose Misiri baravuga ati mwaretse ino parti kuko niteze ibibazo buri gihe ikaba gace intara ya Misiri kuko byibara Misiri igihugu gihendera ku mategeko nuwashaka guteza impagara abantu amufunga kandi ivyo ni isekere gikomeye ntaga ari nka Palestine ishegashega Misiri avuga ati reka parayi propose ati twaragaze mwe mutwa intara ya Gaza ibi ntara ya Misiri mwe mu ntara za Misiri hazaba hande niba no kwahindura ubutayu hazaba no aha Palestine ariko hadatuwe n'umuntu ku buryo batakwikanga ko hari abantu barejanye nk'uko ari ku mupaka umuntu wese yakwinjira akanasohoka ku buryo bworoshye bazavuga ati nta muntu wavanga ngo adutere hafi uzaje kudutera bizabyamenyekanye nk'uko igihugu cyatera ikindi nibyo bashaka gukora rero kuko niyo mari necessary rero ikimpamvu batari kwinjira muri ino minsi niba ari abafungwa baturutse nabwo iyo baza kubara abanyesereri gusa nyeka ku isereri ko baragira avuga ati nibashaka bapfa ariko harimo ibihugu byinshi wabonye ko uyu munsi Macron yagiye mu Faransa nako yagiye muri Israel kuko ari abafaransa benshi bafungi ba nabo bafashwe bugwate yanabonye n'aba n'imiryango y'abanya Israel buri ya Israel mu bihugu bifite abayahudi benshi mu Faransa nako bifite abayahudi benshi i Burayi ni nacyo cyamere nako i Burayi kikaba cya gatatu ku isi ubwo bagiye kubona n'abavuga ikintu ashaka Macron n'uburyo zirambohe zabuhorwa kandi Hamas iravuga iti Hamas nisire ko ntizaba yiyahuye so kwa mutwagiye kudutwikana no burundu Hamas yavuze ngo ngisere ngo nirekera kubarasa ngo bazazitanga zose Israel nari kavuga ati nago tubarekera kurasa mutazibohoye ubwo rwabuze gica bibeshye bakazirekura zose noneho bahahita bahahanagura none batahanagura nabo bantu barimo none se ubwo urumva amaherezo umuti ari uko washimuta umuti rero numvaga umuti rero numva na ibyo uvuga nanjye nabyemera leta za coexist zeme niba none se Israel ifitanye ibibazo n'abarabu bose ku bindi byose byemeye Arabia Saudite niba gifitanye ikibazo Misiri niba gifitanye ikibazo kandi niyo baragazira bibira bitero bya mbere izo za ntuza za Liban na Jordan nuko se Jordan nayo isa nkaho idafite ubuyobozi nayo imeze nka nka Palestine bani Hezbollah ibi nari bani nayo Hezbollah irusha ingufu Hezbollah ubungira akazi kurusha na Hamas eh Hezbollah irakazi Hezbollah itebwe ibonga kukwigaragaza iyo nabonye isekere cyo giteye ubwoba bavugaga ntuza zifite kuko nabonye bavuga ntuza amari nyine ntuze ibikoresho bya gisekere gifite giteye ubwoba ama misire indege z'intambara amashaka ibintu byinshi cyane misire ishobora kugera mu metero 500 muri ibi metero 500 baziteye ni uvuga ngo ni igisirikare gihamye ariko ni ukubera ko bavuga ko ari parti y'igisirikare cya Iran kuko nabo ni abashite abashite ba muntu muri Hezbollah ubu bikigoye biragoye ariko biha umuti waboneka bibiliya rero reka mubwire bibiliya rero abarabu niyo bashingira abana ko ari abana bavuye kuri Ishmael bakaba bose ari abana ba Aburahamu n'abanyesereri bakaba bava kuri Isiyaka akaba n'abari abana ba Aburahamu bose bavuga ko ari bene Aburahamu ariko ese Aburahamu yabyaye abazungu n'abarabu Aburahamu ko yari ateye ubwoba yabyaye hoya yabyaranye yabyaranye n'umuja we witwaga Hagari niwe babyaranye ntago we yari umuja akazi utuvuwe mu Misiri kwanza hano ubwo yari umunyayisiraheli we urumva umugore we Sara yabuze urubyaro byaye umwana umwe ariko akuze none yari yarabuze urubyaro nyine none haramubwiye ati nta kibazo ngo uhaye pase mu jawanje aho kugira ngo ufite abyaye gerageza kibazo ari njyewe aragerageza aranamubyara umwana amaze gukura Sara aza gusama nawe asamye rero wa mwana wa mugore ukurumva umuntu abyanye na shebuja akaba ati genda wowe nge nange ndi umugore mu rugo atanya kwigira umugore mu rugo atanya kwigira umugore ntuza Sara aramwirukana avuga ati ndakwirukanye genda gende kure kuko urumva ntago twaba abagore babiri mu rugo ari nge wari umuja wanjye agera ajyana uwo mwana wa Ishmael urumva nawe ntago ari wuje ubwoko na ni nk'iki ntago ari umunyisraeli ntago ari umuyahudi uri original we yari afite manu zabiri aho bavare ko Ishmael ari waje kubyara abarabu bandi nyine bene wabo si imana ratusobanura yes hamwe na Moab munyumwe byumva kugira ngo bitanderera mu mutwe harimo byinshi niba biri sophistike biri complike gusa ngiye numva rwose kuva naho nduruhinja numvaga ibyo bintu by'intambara hariya hantu hahora havuzwa ibintu n'ubu koko
umuntu yibaza ikintu cyazabirangiza bikananirana bizarangira n'ibindi ubundi hari ikibazo umuntu yibaza kuki Israel yari ibizi ibyo byose kuki nacyigeze gukora ngo ibirimburire rimwe nyine nkuko bavuga ngo bagiye kubikora kuko nushaka kubivuga bikarangira bitabaye mwese nta numwe uri kuri WhatsApp Yes, hamwe na Moab products nabandikeze namba na mudakoma producer Moab murazizi you need this nta mukumbuye Moab mirana sekande nta mukumbuye Moab mirana ndayikumbuye ahubwo cyane se wayimaye saka kanya irimo ni nka cocktail burya y'imbuto na n'inzoga nyine ariko ntanu twayikora aka kanya ko nyishaka ndagukoze se ntagamuzi ntagamuzi siranze eh reka da yes ngibyo rero nashyizeho caption eh ndi kuvuga Moab burya bagira n'amavuta meza abadamu bakunda n'amasabune ariko Moab bagira umuti wo kwiborosa mwiza pe abacuruzi mwese mu gihugu hose mwacuruje Moab koko kidahenda izagibungukira ariko muna produits nziza abantu Moab iriya mirano y'iryoha kubi ari abadamu ari abagabo ari abakobwa ari abahungu ari abakecuru abasaza bose barayimwa kandi kabaha kanyabugabo n'akanyabugore Nimero ni 078 ndavuga Moab kwa shaka kwirangura 078 73 17 422 817 17 22 Eme ntacyo tubwira se kugenya na IE numvise ari wo yimetereza neza cyane iyo bita IE ngira ngo ni bamwe mu bantu bari kurangira abantu bibanza kuko ari n'umuntu wese unyandikira arambwira ati amazu amamoto arambwira ati ko ufite ibibanza shaka kugurisha nzabahamagara bazamfasha ako kanya bahita ngo ni n'umuramwa nimero akira nimero rwose baraza kugufasha ariko hapa ari kuranga ibibanza ndetse n'amazu none n'abantu bari kubasha no gukodesha bayo baragufasha bakanagufasha no kurangira n'akazi cyane cyane ariko ku bantu bashaka gukora ku mastation ya za essence bwo kuba pompiste abantu bashaka akazi muri za hotel ndetse na motel ndetse na mabar aho bita IE services limited kabisa nibo bari hejuru cyane kwita bakoreza kubona akazi ku buryo bworoshye cyane bano bakorera hano hirya urana kuri igare kimironko duko inyuma yayo gira ngo muri ya nyubako ya Magnificat House niho bakorera wanabahamagara kuri 07/74/18/82 nimero resubiramo ni 07/74/18/82/06 kabisa ubundi bakagufasha abitwa IE Services Limited ngira nange banshakira kabanza ahantu mu mu mugesera hano hafi na Nyabarongo ndashaka ikibanza ariko ucyambuka hano mu Karumuna eh ariko kuri no side nyine hafi na kuri nzajya mba mbona Nyabarongo ndashaka no kuzasazira kuko urabona iminsi yagiye yes satire ntatubeshye sire na yose nibyo byihebe bikuri ibindi nakabibona ishingwa yari ifite ubuso bwa kilometero ebyiri nubu ifite kilometero zisaga 40 izindi yazikuye ibyo nabisobanura bishano ko tutari muri ibyo gahunda nuko byagenze ngo bigeraho tunyanyagirire uyu munsi mubyanye na tennis ni ibintu bya ahubwo nibyo tujye guheraho tennis magnifique naza turindeta muheraho aho ngaho Mulisa se abiri ni Mulisa ahubwo mwese arundi ni Mulisa rwose ashaka no kugira ngo tubivugeho gato none se n'abakibundi bari baje uvuga ngo n'abatoza bo ku rwego rwo hejuru abatoza ndetse n'abaye bakinnyi ba bakinnyi mu kino wa tennis akaba bari baje gusa nk'aho bafasha abana ba hano nyine n'ubundi no gutera akanyamugabo n'imbaraga muri se Eh, chika sinzi niba hari. Muri sinde. Muri umurisa Joseline aho. Eh. Wa muntu uyu wacu bigeze. Ko no umunyabugesera kazi. Ya, kuko are nabonye muri wacu. Ya, ikintu cyambere cyabaye, urumva ni fondasi maze gukara. Ibyo bintu ndo mvuga ariko nyaka ko na ministeri banza ibumva. Bano bantu bakora ibintu nk'ibi ngibi bijyana na development bakwiye guhabwa gakeno no kurusha ibindi byose. Nicyo nyenye mbonje abone umuntu wese ukora ibintu bigamije guteza imbere abakiri batoya ari initiative ye ari ibintu yishingiye ibintu amazemo igihe agashyiramo imbaraga yagakwiye kuba ari uterwa
inkunga n'imbaraga kurusha na federasiyo ahubwo kuko ibintu akora ahubwo nibyo federasiyo yakwiye kubikora n'umwana ino fondasiyo tumaze igihe tubivuga aruta federasiyo ubijyanye n'intuza na n'umumaro n'umumaro iyi fondasiyo ye ikamubwira ibintu bitatu uretse ko harimo abana benshi bari hirya no hino baza bigishwa mu kino wa tennis bakazamuka bafata bakiri batoni ni academy ni academy ibintu byanyu ngiye kwimuka ariko namubona muri sajo zirine ho muri tennis ni academy igize ufite abantu bose mu gihugu academy ya nyayo kuko nababatira umuntu w'imyaka 14 twamufata umuntu w'imyaka 16 aba yarajyanjije kwa mukuru atangira kubara imyaka 8 ikindi cyane babana bakiri batoya academy nyine wakwigisha umuntu none akavuga ati ikintu kwa dufite aho ikibazo nibijyanye na nuko nta bana bahari nako nta batoza bahari ariyo mpamvu rimwe agira gutya akazana nk'abatoza bakomeye bo hirya no hino urebye nka profereza abatoza baje n'ese abantu baje hari izina rizwi cyane haro ejo bundi hari umutoza kumva watwaye watozaga abakobwa babiri batwaye Wimbledon nako US Open double urubyumva ejo bundi US Open ejo bundi bari kumwe umutoza wabo yararinaha cyane bayitwaye n'abakobwa babiri n'abakobwa bari b'Abanyamerika ahubwo baba Brian baracyakina hari abantu bavukana bitwa Brian b'abagabo batwaye ibikombe nka miliyari byinshi pe kuva kera muri za mirongo kugeza ubu ngubu nturutse kubona muri Roland Garros n'ubwo batwaye se mu mubaza uri urebe Brian nange abafurere Brian urahita wabo muri tennis zugira ngo abantu barusha babanshake bafurere Brian kandi ndabashaka ubwo rero mubaje nawo ngo na awo ngo yararimo akaba ari umutoza umutoza bara batwaye US Open harimo uwitwa Phil Cox akaba yaratwaye za World Masters ebyiri 2013 na 2017 urumva ari umukinnyi wa tennis uzwi yego ma Masters burya nyuma ya Grand Slam nizo zikurikira izi ATP Masters zitwa arizo zikurikira ni nk'icyiciro cya kabiri nyuma ya Grand Slam ne hakurikira mu Masters ko bizise niko bimeze akaba rero aba muri ari muri International Tennis Club ingi huza bahoza ari abakinnyi bakomeye ba tennis ku isi Phil Cox nawe yari ahari akaba witwa Bruce Lipka nawe numutoza akaba naba muri ari USPTL Master Professional niwe yaraje akaba yaragiye atoza kuva twa tuvuga ngo wenda Guardiola ni Guardiola yaje bese niwe umuntu yatoza abantu batwara US Open nimwe mu Grand Slam akaba ari umutoza wabo bakinya kayitwara niko gutwara cyo kuno twabita mu mpira w'amaguru hari witwa Margaret Lumia ubwo nawe yarahari akaba nawe yari umwe mu bagore bazwi mu butoza bwa tennis ara muri leta z'umwe za Amerika ndetse akaba aba muri International Tennis Club nawe akaba yaragiye atoza muri Amerika muri Mexico mu Bubiligi no muri Republic ya Czech akaba rero ariwe ubu ngubu uhagarariye tennis mu bagore muri Amerika yego akaba yitwa Margaret Lumia yari abantu b'ingeri zitandukanye hakaba n'abatoza n'abantu benshi nk'uyu witwa Hannah Gi akaba yarakinaga yitwa Hannah Adamkova akaba yarahoze ari umukinnyi wa tennis w'umunyanuvelezelande akaba yaratangiye gukina mu 1992 akaba azwi cyane mu mukino wa tennis akaba yitwa Federico Camacho bose bari bahari bose abo ngo bose bari bahari ejo bundi bari baje baje muri yego bari baje gushyigikira ino nta cyakoze umuntu muri federasiyo wa Kongo yaraje nawe byanyoroshwa bukiye bwa kuko bahise bajya hano bagiye gutangiza ikibuga cya tennis hari ya kibuga bibakiye ubwabo bavuga ati reka tukikorere n'amaboko yacu bano bagabo bose bazunga ubona agapani iriho ababera ukibaza ni projet y'umunyarwanda kazi ishinge guteza imbere umukino batafungura amarembo abanyarwanda wari wese amarembo arafunguye ku munyarwanda wese wakwinjira muri no projet agamije guteza imbere abana bakiri bato ngo abakunisha umukino wa tennis bazove n'abakinnyi ba tennis bakomeye harimo gahunda yo kubakibuga hirya no hino no n'ibikoresho nk'ejo bundi bazanye ngo ibikoresho abangaba bifite agaciro ka miliyoni 22 nibyo bamanukanye ejo bundi gusa ejo bundi baza gusa ibyo byaraje byo kuhabana ari ibindi byari byaraje mbere nubanga abanga bazi ibikoresho bitinjwe mu kiciro ka miliyoni 22
bemerana ko bagiye gukora abatoza byibura 48 bakomeye muri aba baje rumwe harimo arakorwa harimo arakora lobbying we ngo muri aba ngabo ko ari barindwe baje abatoza afite qualifications zo hejo hagira umwe byibura wemera kuzababara mu Rwanda byibura imyaka 2 agasiga hari ikintu asigiye abanyarwanda n'abatoza b'u Rwanda kuko twavugaga bakaze muri aba bakaze baje batoza akagira waguma mu Rwanda kandi yoro byari bigeze kureka 60% mu Joseline nabo bantu yeze kugira kwa 60% bamugize president wa Mujya mu Joseline muri Murisa Murisa pamatora yaho yahagaze yarahagaze bamugize president of federation cyakajya muri committee oya ariko je nkunda abantu bafite projet zabo ne batabari muri federation mese rabamwe mu gasore akora mu Bugesera nubwo ataba muri federation y'amagare cyangwa atletisme ariko bigira umumaro munini cyane ndetse cyane ibyo byo bihagije buryo cyangwa mu initiative ariko ubwo twebwe icyo twavuga kumufasha yaba ministeri yaba n'abanyarwanda zirebera hantu kuko n'indi bari development ibo bayikora ntabwo ambwira ngo federation n'iki tuzi wenda tuvuge nka development ya tennis hano mu Rwanda n'umuntu umugabo mu Karenzi nawe igiye kinini cyane yaba mu kino tennis igiye kinini Joseline Karenzi ngo abana amatora yarasubitswe Karenzi arashaka kwiyamamaza arashaka kwiyamamaza kandi asa nkaho nta kintu yakoze ariko umusaza ndejuru yakwiyamamaje aka Ntarije ko hari uzava hejuru ati hejuru he aranga ati hejuru hehe nange ni hejuru nange ko hejuru ngerayo hejuru ko nange bambwira bati bireke cyangwa iyo mamaze ko ntacyo bambwiye yamamaza gusa taho hejuru cyane gusa abantu benshi ari president of federation akaba na president wa komisiyo y'amatora cyarimwe n'ubwo n'ubwo bibaze kuba ari president wa federation ari na president w'amatora n'ubukana ese nibyo ntese sibyo se ntabwo byandi twabishyize hano se kandi twarabishyize hano ya bishitwa niwe ari byose ya president wa matora ari nawe mukandida rukumbi ari na president wa federation none se cyaje nago twabishyize hano cyane ngo baritira hoje mugukira kandi rwo wasinye none se ibyo bintu koko urumva bibaho no mwako se kare urubihakana niyo waba udafite ubwenge wakora ibyo urubihakana kandi byaramuze kandi udaho ukabana president wa matora bayifike nago ifite yanuza niwe wari umukandida unique ari president wa federation ari ushinzwe amatora kuko niwe washyizeho abakandida bemeye kwiyamamaza aho ni nawe wasinyira nibyo niwe wabashyizeho Nyine ntabwo byanditse byanditse none se ko president wa komisiyo y'amatora none se umukandida ariko se kwa twari twabivuze oya icyo nzi cyo nuka iki aba uwo mukandida wundi ariwe abantu benshi bashyigikiye narimo n'uyu muntu unahagarara muri isatora ntabwo byabaye wundi uzaza uzava hejuru oya sinza azava cyangwa aho yavuye ariko abantu benshi niwe bariho ni nawe bariho batamuzi abantu benshi bakeneye oya arazwe ngeri izina naryumvise nuko naryibagiwe tennis bakeneye naryumvise ahubwo numvise ariwe bariho abamurisa niwe bariho rwose aya sembeze ibivugwa nibivugwa ariko umutoza wihe byose ubundi tennis igenyemera harimo amagare uyu munsi naberetse umutoza uyu munsi ni wo wa nyuma wo gutanga kandidatire nta kandidatire nimwe iremerwa biratangwa none se gukintu zatayitanga babivuyemo bose mu bategereje liste ngo liste ngo liste hafi 90 yego we ntago ari nta hantu ahuriye none ngo arita wewe ndavuga niwe mutoza ubu ngubu ibaze ko ibaze ko nyina bakana mugira baruye ibaze ko dutegereje yo iterambere rya tennis uyu umuntu tennis technicoma ari we ari uyikuriye wenda umutoza umutoza yitwa ndeje mabaganiko cyane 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 uyagize gukurikira oya abantu nkabo babakene ariko ntago Nini numbi suju banira abantu benshi ngwageze nagukubita ni uyu musaza no uyu ngo aho ngo arakaze uyu kwerusha ingufu no president wa Karenzi yavuga wa federation arakaze umutinya kubi tumubonye bariru shade atari kabisa urumva mu magare mu magare baraho bose nta numwe uratanga kandidatire baratinye bose bategereje ngo hari message iri buze none se bayitangiye birimo amazina ariko bayipirase ngo bayitangiye umuntu yandika ariko ngo bayitegereze bayitanze bayende hari message abegari niba ari wayicurishije niba ari cyuriwe bavuga ko ije umuntu yagomba gutora oya umuntu natanga kandi umuntu yanminiya nareke gutegereza message umutora nta message yari yaje ivuga ko bega agomba gutorwa ko ariko ministeri yategetse cyane cyaje barayisetse yari nekenekana kuko
Moza de gora ho yaturutse hani hanini cyane. Arusha ngingo. Nge naye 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 cyura digeri bwe. Ko yacu hari nabantu kugita cyabo rushinga ufu ministeri yose akabaye. Ubwo mugiye mu magare bagitegereje umukandida. Uyu Pascal ibonabonye ikipe yamaze kuyandikisha nka Continental. Asinyishe nabamugisha. None se none se yakwiyamamaje Pascal. Ko nk'umunyamuryango bamwangiye. Kugira ngo ataziyamamaze. None se ni gute turumunyamuryango ikipe igeze ku rwego. Ikipe igeze ku yamaze kuba registered nka Continental. Ariko ariko bamwangiye. Itari umunyamuryango mu imye ko umunyamuryango kugira ngo atabamamaje arabemwemyese oya none so ya niyo oya Continental kandi so oya niki niki kintu cyoroshye ko niba azifite ntuza yaciye mu yindi kipe gute se niba yaciye mu yindi kipe niba itaramera uko inonozesha kwimaze ari amateka bashobora kuba ndivuze kubaza niba ahari nico cyane se mbibaza bavuga ngo ntabwo yanditse n'ubwo rugero kugira ngo ikipe yemerwe nyine amategeko hari amakipe ari hano hari amakipe menshi Rwanda Cycling Cup amaze kwikina oya byo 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 oya atari umunyamuryango eh ni menshi cyane ntagaryo nyine hari amakipe nk'arindwi nyine harabura iki kugira ngo nyine byo nyine ngubwira n'ibyo ari bya rutine by'amategeko yabo asa nk'afite rutine ariko ibyo nta kintu bimubwira ngo nyine umuntu nk'izina nk'iri ngiri afite uko biri kose amaze no gukina n'amaranja none se je wundi se wamuvugiraga niba baramuvugiraga ntihagira ikipe imwe imuhanuza imuhanuza ahe bitwaye ni commandation se ibintu byoroshye kandi message iri buze irimo amazina none se amazina niba tarimo yagufi ya force none se wundi amazina ko yarahari message yakongera gasubiko ise wamugana iyo message wenda ndandi biri buze iraze none se rozo bari none se abantu bazi kuri buze babwirwa n'iki none se iraze ese kuri tari yaraje mbere kuki bushize yaje none se kuki buya niba yaraje kangwa n'undi yakongera kangwa kuki yandi yakongera kangwa nibira mutsiza baraganirijwe barasobanukira none se kuki batari baraganirijwe mbere none se mbere niba ari baraganirijwe baraganirijwe nyine nibyagenda neza kare ntago byagira ntago byagira ntago twajya ku munsi wa nyuma eh ntago ntago ku munsi wa nyuma kandidatire tutari twabona umugani harya ngo ni dalili mutarabona ibimenyetso yuko ari buze kuza kuba ari umukandida niyo yaba umwe rukumbi ndetse cyajya abandi twavugaga oya uyu wabimenya ari umukandida ku giti cye ariko bumenye ko ubushize ariko umuntu ni umukandida n'umwe kuri guhera muri perezida baramenyekanye mbere birapfa ubu bagomba kuza ndi muvuna ni uguhindura umuvuna lisiti iraza ntakiri buhindurweho abantu baganirijwe ibintu byose bimeze neza ubundi amagare barahita bayageza kure hashoboka byaba byiza rwose ni dekare rwose nabonye ikipe yo gufana numvise ukuntu kwanza na Samuel nawe baba bamuteretsemo nsanga abandi bifashanya ndaryamye burasirazuba sindayifana ni hazi ikipe burasirazuba ikomeye nzafana Innovatech Nibwo turabimenya by'amagare turabimenya tubikomereje kuri iyo tennis reka nze muhe iri foto ya iriho abantu bose yemwe hanyuma agende ayi gusa abantu mbibutse ko bakoresha Forte Bet hari Champions League uyu munsi hari n'amatches za Champions League ya Zia by the mukanya saa sita abantu bashobora kurya saa sita none bakaza gukomerezaho nimugoroba ashaka igishoro cy'umugoroba eh babe bari lunch noneho nyuma ibindi biraza kwikora ya okay barye ya saa sita yabahanye nawe na Sapa bitandukanira Sapa na Di bitandukanira Kuranca rifungura nyine rya kumanga. Rya rya sasita. Rya ryijoro kwa rabamwe numva baryita sapa abandi bakaryita niba didina. Bimeze bite. Kare na biwa turusha. Ni ifata ari kumwe na sapa bitandukanye. Bitandukanye he? Ubundi hari cyo bita breakfast. Breakfast ni ifunguro rya mu gitondo. Faransa njye baryita petit déjeuner. Hanyuma hakaba icyo bita ndari kunda gende bura bifata nka grand déjeuner aho. Hakaba icyo bita aya sinje sinja fano. Hakaba icyo bita lunch. Ni ifunguro rya saa sita. Hakaba icyo bita supper. Ni ifunguro rya umugoro. Eh naho bitandukanira. Ndavuga dinner. Dinner ni nyene yakuko ari ni ninjoro. Ariko ishobora ko iyo ikoreshwa n'abantu bari kuri nyine ari intu z'abapangiye ati tujye kuri dufata ka dina hano hamwe yari byo mu rugo banza ari sapo oya dina ifunguro ry'ijoro ni dina ya Yesu ugende yariye uko yari sapa yari asangiye n'isinyi n'umwaze mbere yuko gusa burya iyo ufashe ranki ukererewe ukayifata hagati ya breakfast na lunch na lunch no kuvuga masaa 5 bayita brunch uri hagati n'ubundi masaa 6 lunch na supper iyo watinze ukabifata mu masaa 10 nimwe bayita lapa
ni Rance ya Chance Evans andi barya gonge nika ubwo niki biri muri abarya gonge nika sinzi yo biri muri biri mu nkoranya magambo y'icyongereza ariko umuntu witwa Sanganura muzi harya rudakemo Geoffrey Geoffrey ariko ngo niwe muntu wa konfiga gicyongereza kurusha ibintu byose Geoffrey kambwira ni yadukoreye yaratubwiye ati ura ni umuntu wari twemeraga nyine cyane bijyanye n'indimi n'ibintu bijyanye n'amazina y'abantu bose niwe tubwiraga abakenye we ntago ari byo kwiga yarazi indimi nyine cyane aritse ko araho yango yavugaga igiswahili umuntu wabaye Tanzania kandi atarare ngo umupaka w'u Rwanda akavuga icyongereza neza no kigiswahili kuri radio atarasohotse mu Rwanda reka nkubwire rero ibintu yaduhaye rero atubwira ati rero ati buriya uriya urabona umutse cyane rero tujye kumva rero commentaire mu gikombe cy'isi gitangiye kandi twicaye muri DStv yaratsinze niba tsinze n'igitego cy'ambere cy'ambere gifungura mu Rwanda twumva noza abanyafrika barimo barogeza cabara twese ko abanyafrika efu bwabo barimo bariyongereza bakora icabara kandi twera twiye ngo n'abango cyangwa Geoffrey nubwo tukwemera ariko agaba aratwishye Geoffrey yabaga we yabaga ari muri fonetique we Nageze kubwira ndo uzarya kwa asigaye ari muri ambassade eh ari muri Singapore ariko ari muri RDB ubwo ngiyewe mweruka wanze RDB niwe mweruka tunamusubuze niba adukurikiye ndetse na Ari Jado ambasaderi mu Rwanda muri nawe numwe mu bantu babahangana narenze pe ko tukomeje uko kontu bashobora muri Fortebet batwite mukanya za Biro ba Red Diamond zinaza Yurisamu Yundai zigiye kumanuka mu kibuga saa sita zishobora gutanga dollar Jean aza guko bifashishwa muri ranch none nyuma tukaza kurya supper niba tari dina udutsindira mu miro none aha rero wayishata akadomo Fortebet akadomo ranawa abantu mukomeze mu hatiyo ji yasana ni turasa gusa iraryoha iyi foto rero yigarureho n'umugabo ni wavuze iyi foto eh aba nibo bari bahari uyu mugabo ni wawundi wahembwe nk'umutoza wa mbere ku isi niwe mutubona niwe mutoza wa mbere ku isi muri tennis akaba ari nawe nyine uheruka gutwara muza US Open muri double muri double babiri eh yarari mu Rwanda ramora muri ya foto rero tumuntu ya foto yigarure none tubone muri sa bavugaga na barimo nabandi bantu wenda dukuze arabazi yego ramona na mutoza niwe unafatanye na muri sa uhe wowe mutoya ubona umujene aya no mujene we numwe afite umuhanga cyane mu bijyanye na informatique we numuhanga mu bijyanye na technology muri sa kumbe nari yambaye ibintu biri sexy cyane yarameze neza ari kumwe n'uyu nawe sa nkari nka co-founder biri yitwa Phil Cox uyu bafegeranye wambaye ikote ino wagiye nakwa lobbying cyane kugira ngo bano bantu baze muri sa ntago afite ubushobozi bwo kuzana bano bantu bambaye ku muri tennis rero na federeri ene tennis baraza na banada uyu Cox uyu banza ufite ikote wambaye ikote bari ry'ubururu nawe aba mobilize nawe ni umukofa nawe ari muri co-founder wino bari ngo ni wa influence nabo bafatanije na muri sa ariko we akaba yarafite wenda na ikora ukuntu amena uko yavuze ko nkaba ngaba bajye bavuga ikintu cyabati bavuze ati twumvishe histoire ya Murisa umwana w'imfubyi ya genocide wakuze agakora mu kigo cy'imfubyi akacura gukina tennis kandi akahagarira igihugu akagarira igihugu akaza none kwita kuri babana nkuko nawe yakuze n'imfubyi akareba abana iyo histoire bakoraho bavuga ati natwe tuje tumushyigikire nta kibazo tuzatanga ibishoboka byose tunabwiye nabandi bantu umva abantu batutse hirya no hino urabona nawe umunyano Vezerand uyu nguyu harimo twakuriye muri Irlande harimo abo banyamerika benshi arimo urumva ko ari abantu bavuye ingeri zose ariko icyoje nta munyarwanda urimo kandi abanyarwanda se nta mutima wo gufasha abo bagira ko ari cyo kibazo kiba gihari ubwo rero nuko nguko abo batoza rero nta gindi tumwe muri bo zaguma mu Rwanda kugira ngo afashe kutuzamura impano za bano bakinnyi bakina umukino wa tennis nibyo muri tennis tugenda tubivamo hari kintu cyo kivuga mu yindi mikino ntaki nta kindi muri sare ko yubaho nakomereza ukuraje ibintu aracyari muto azabigeraho kuko arabikunze arabyumva n'ibintu yabayemo si bishya kuri we ibintu bijyanye na tennis n'uburyo umukinnyi yazamuka akaba yagera kure bari byagiye abona akabona aho byapfiriwe ndabo ntibabibonye ayo mahirwe ariko we ashobora kuzayatanga kuko abafite n'ubushobozi kuva afite abantu bamwumva cyane cyane bafite n'ubwo bushobozi n'ubumenyi mu rwego mpuzamahanga muri sa niyubaho niyo fondasiyo mu fondasiyo yitwa ngo iki fondasiyo yitwa TLCF kuri ko fondasiyo yitwa Is a tennis Rwanda Children Foundation ngo ni TRCF. Okay. Ngo ko bihagaze. Hanyuma ubwo sendikwa tujya mu mupira w'amaguru.
nubundi ndabona mukanya muri Ferwafa uko ariko seje mu nabwo twa twavuze ko bagiye gusinya amasezerano mu masama atamikiye noneho nokise kose bahageze bimwe bya masitas twa Desire ndimo ndamubona meze neza cyane yewe anavuga ati amasezerano ndayaciye finale cyangwa amafoto ariko Nani wa murebo witwa umuri Jande Desire Mbonabucya. Ambasaderi wa Arino se. Cyane hamaze iminsi ngaye kuva weekend. Mvara. Aho bitamubwiye ngo azimarakane. Ariko banzu ndebere wa mufurero y'aba Brian nakubwiye. Eh Brian. Shiramo Brian ni bari brothers. Nibo bafite ikombe nabo me batazi umwari wabyo. Bamwe bavuga ko bishobora ko bigera mu giteranyo biri. Bane brothers se ko mbona arabo muri golf. Oya. Brian. Brian, two brothers play golf. Oh yeah, shiramo Brian tennis rero. Ngo bazwe. Eh okay, eh nabona, nababonye. Eh jamu kuri wiki yabo, urebe records zabo. Bafite ibikombe nta nundi muntu kugiti uzigeye nabigira. Ni wafata ibya Nadal ugakwita ibya Federer ugakwita ibya Nduga ugakwita ibya Nene ntibyazavamo. Eh ngo kumbega ibikombe, bega ibikombe. Buri ari ni impamvu, arukundiho amezi iminota 2. Ni impanga umwe yaravutse nyuma minota 2 havukunda. Mega ibiko ese bikombe ni byinshi byo biteye ubwo. Cyane. Nafite ikombe. Nubwo zikuntu karenze bago ntabazi. Cye ni abantu ramenye bwa mbere ndaba Pete Sampras muri tennis. Oya, ateye ubwo. Brian Brothers. Ya. Tujya ku mikino twagiye tutavuze hejo. Amafoto ntashyiraho se ya Desire. Hanyuma tujye mu makuru. Urafite magnifique amake mafoto ya ambassadeur Desire. Ambassadeur Desire. Ambassadeur Desire. Ambassadeur wa Masita ntagaru igihugu. Ariko ubwo nizere ko ari buze kuvari ntuzamuganirizeho. Ese reje kombe sumbuko n'icyaka ruzabo nk'umucuruzi uzabo wihagarariye hano. Ikintu nibaza ntuza muri komisiyo ya ekipe nationale byarangiye arimo Desire wapi hawe harimo Shafi nibari nande Shafi muri gorilla harimo ntiharimo harimo Jarik Jarik Frayat okay uko rero ubwo sabandi babiri abandi babiri agambaza icyo cyo nabashaka ariko ntibari Basi dore ngaho baramubona muri legend cyane t-shirt keza cyane avuga ati mestesi Desire Mbonabucya kitamujyanye marakanase ndahubwo se ugomba Mbonabucya ntabwo azi ko nta mu diaspora ukandagira mu Rwanda ngo agende atageze muri marakana nawe banza ari flop mwese uri mutaramu w'umusanze waje mate Ngo muzi sumwe abantu bacuruza ibintu bya masita. Nandi muzi ko kacuza masita. Niko rero ni mwana. Masita bundi hari ikintu cyayo cyashekeje cyangwa se cyanantunguye. Umuntu ihagarirwa n'abantu benshi mu gihugu kimwe. Ushobora kujya gutyo kumva nka Harusizi Harundi. Harundi bakakubwira ngo nantu zari ihagarariye wenda tuvuge nka hashaka Imana muri Hopeline bakakubwira ngo kanaka nawe ari ihagarariye. Ya. Gusa mujyanye n'abacuruza ruta mu bona abonye witwa Masumbo ko kandi niwe uzabo yihagarariye. Soko ryayo nanjye nzaba ndifite hano cyo kwamamaza ntabwo rubizi ariko narinzi reka da tegereje mpaye bakutinye rero muntinye nubaho Masita yaje ibindi tuzenda tubigarukaho tubiganiraho akanze nandikira ubwo Desire Mbonabucya mubaza uburyo atinyuka kugira I Kigali akaza acengera yihishe kandi yagombye kuza kumugaragara. Okay, mumbaza kapiteni Desire. Kugeza aka kanya aracyari kapiteni w'ibihe byose w'amavubi. Nta uramukurayo bitewe nuko ibihe bye n'iby'amavubi aheruka. Yakinnye umupira I Burayi muri Centro. We n'uwitwa Mark Wilmots ni bari jandere babiri bakunzwe bafite n'imyanya myinshi yo kwicara mu bantu baba hari ko abafite imyanya agenewe n'ubushobora kujya wowe dukuze nk'iburayi match za Centro akakurikaho wicara utishyuye imyanya yaragenewe n'iki rekada hari iyo munsi ni wenda nubwo Centro itari kaze cyane wenda tuyifate nk'aho ari nka muho kwa bukira nko mu magaju cyangwa muri mukuru ariko yabaye mu top score wa championnat du Pira League yose championnat babiri Mark Wilmots ari kapiteni na bari jandere Desire Mbonabucya mu Rwanda akiri makipe atandukanye akiri muri za Kiyovu
ni Burundi yateye umupira ese harise ko simbere bukine none eh match yo kwishyura na Al Ahly se barongera itwereka abavandimwe eh cyane barongera yerekana oya oya zose zishaho eh none se sintuza oya sabwo ari zose eh nzere ndiyo nyine yakiyo ubaze neza eh Umunsi umuntu yaba narinye kuva saa kumi kugeza saa urumva yarangira ahitazamo Champions League kandi arabanza match ya Bayern iyo umuntu atakwicwa n'irungu aba ari umunsi uryoshye ngo ndashaka Paris impamvu rero nanjye nibyo nagiye kuvuga na mpamvu rwose umuntu wambera Paris uyu munsi Paris Maracana arava hehe uyu munsi sinashaka Paris niyo mpamvu ubonye message yabayingana iyihe umunyamaheri wa AS Kigali iyihe Murashaka kujyana niba ari eme niba ari mwese sinzi ngo marakana eh reka da ashaka eme oya avuze eme amaye ngabandi mwihangana apo ubwo simwemera barajise kuko ari bari hafu garavumba ubwo bayingana n'undi simwemera na n'umwemera simwemera bayingana ndamwemera oya nge simwemera n'abanje rwose n'akwemera nyine niyo mpamvu eh niyo mpamvu apo we kwivuna se ni mu Burundi ayingana rwose ubwo mutumire ndabwitabira pe uko ni umunyamari wa Kigali uko muzi ntiyavangura buriya nuko ari wari ubivuze aya nge nago mbimuzi nago ubwo neme nyina oya ubwo dukoze ubivuze imbere eh ni njye ubivuze imbere ariko rwose aya ubwo marakana eh cyo wese okay abandi bandi ariko no mundi ira match se se waherekana no mundi reje nubwo bari batanu batayerekana kodosira sasigaye abura cyane dosire mugane wazigaragaje iriya bisangaye subundi kuko marakana abamashene yose abaho nta kintu cyabura cyaciye kuri televiziyo nyine dosire twamuramutsaga tumubwira ko dushaka kurebana match nawe yadukoshoniye ku buryo nkande se je nakubwiye match ya rugby yarababaye n'ubwo president ba federation eh shahubwo ibaze federation se rero hari mbona na si na ntuza na bo simbuye ariyo living yari iki yari CEO ariko mana siko nibutse ko ntamenye ko match yagenze ndemi final ya kabiri yagenze itese spring yaragize spring iri kuri final abunye se barayobye ku difference n'undi y'intuzimwe penalty yabonetse ku minota 77 ariko umuhungu yayiteye neza naryoherwa oya barabatipe muri rugby bagira cyo bita sanfurwa ntabwo bage bahuje bari bitwa bari yango badani carter band kunumva bimbabaje se bangana kuriya ni nko bage bakorereri se babwiye se kuva bigitangira umuntu yahusha penalty iyi nsinzi ntabwo bijya bibaho sindabibona kuva nare ba rugby y'igikombe cyiza urumva doko mpambwiye inkoro mbi y'incamu yaniraho narakubwiye nti ndagitwara Still no one in New Zealand or Blacks. Ndayikosora kuri fine. Nubwo yasuzugwa Argentina bikomeye cyane. Ego ma kwisuzugwa nyi ndayifana nakundi nayo nsikabongeza abanjye agera final. Aha. Birangiye Masita igwatiriye Ferwafa na ministeri. Igwatiriye. Igwatiriye gute se? Masita ni wayemye mu bako ari sawa wigutwaye iki? Masita nize yambike amavubi. Yabo gwatiriye. Nta kibazo. Kuko ntago ibahaye amasezerano ku bushake. Nta kibazo. Nese amasezerano niwivugiraga aho gara amasezerano yitabara. Nta kibazo. Ntacyo bitwaye. Kuko amasezerano. Ibyo biragitwaye. Ni amanyanga. Aye manyanga se. Nta manyanga. Ubwo ugaye umva ari amanyanga. Ni amanyanga mabi cyane yo kwamagana. Yahese. Aye manyanga. Sawa nta kibazo. Amasezerano mstawe warayisomira aho nayo yisomeye mbona amasezerano nta kintu atwaye. Kuba nta kintu yaratwaye rero. Nta kintu yaratwaye ntabwo ari mabi. Amasezerano turayanze. None si yose. Kuko iki mu kuko iki abaza audit amasoko agaca mu nzira. Yarabaye yaratsinda amasiti iratsinda. Ntibashize off hanze se. Oya reality yabaye. Wari uri mu audit se ngo uvuge ko arabibwe. Arabibwe se barakubwiye ko bibwe. Ngiye uko nyibona. Aya masezerano. None se bagiye gusinya iki ko bari barasinya? Ni hamye ubwo nicyo ndikukubaza aya mbere ntago yasimwe ntiyemeye niyo mpamvu bashize hanze offre ubikuri byageze bashize ntago yasimwe kandi ahari ahine yabaye niri yaba hari se wagiye gusinya kimwe kubyibashije nuko atari uje ibisabwa kuko atari uje ibisabwa kuko atari abyujuje kuko yari arimo amanyanga eh kuko ubishaka kubyibwira okay naye yari arimo amanyanga yasimwe ntago mbibyinira none se kuko abantu bakoze amanyanga ari bo still bahaye isoko oya wakoze amanyanga no muri Ferwafa ntago ari masita kuko ntago bafatanye amakosa kibyemeza oya bo babonye umuntu uvuye muri federasiyo y'u Rwanda ntibari bazi ko atatumwe ntibari bazi ko atabibwiwe n'umuntu cyo ese banza umeshyiraho
navugaga amanyanga kandi uriye okay sawa yo ngayo ndayemera abashya yavuze igihe kinini se biti bari mwemera gusinya amasezerano umuntu bamuhaye letter ya niba arayifitiyo barabifite se baje gukora iki oya ubwo nyine basanze atarayifite oya ariko ibintu bishaka kugenda nabi ariko sibyo se ndikumva ibintu byabyagenze nabi barabikosora bigenze neza nwese bigende gute umva nkubwire iki turetse na muhire aya masezerano yasimwe mbere sibyo mu buryo butakurikije amategeko Olivier Kayanga sibyo iyo masitiza gutanga ikirego igatsinda Rwanda uretse na muhire na ministre nibyari kumusiga none se cyozo none cyozo kiri ba abanyabwenge none ko byari mu musige kuko nta kintu kibikurusha mpaga nyama y'ikipe cyangwa abantu twahawe muri vole ariko ni wenda sawa byari kumusiga ariko ntago byari kumusiga byari kuba bisa neza nta cyo byari kumuhunga abanyaho ubwo ubusibyo nubwo guteza mpaga wakiri rushanwa sibyo bikaje sibyo serata reka mwumbire oya byo ngibyo cyo mvuga dufuze naga kumvise neza bana byumvise guterwa maga ko ari byo ari byo bikomeye ubu kibazo cyo mvuga icyo mvuga isezerano ni ibintu biri financial oya kibazo ni ibintu bidafite ureba umuntu wese ari urari umuntu yabigizemo amanyanga muri sport yacu aremewe oya amanyanga giragiro yigeramo niyo mpamvu message yagiye reka mwumbire amanyanga rega ikintu tukora umuntu wese ngoma kuba accountable y'ibikorwa bibi yakoze ntabwo ngiye kuba nkora hanga nzagenda nta muntu wantumye ngo nitire urukiko nkora amanyanga hanyuma baze bice karenze ngo nuko ngo ari gukura ikiganiro niyo bigaragara ko narware bigizemo ijana ku ijana ndajya kumushinja ibintu amafuti yanjye kubera iki ikintu gihari nkuko byivugiye niba koko harimo n'amanyanga niba byari gushisha u Rwanda habi bakaba batekeje niba bakaba kugira ngo bidashisha u Rwanda habi Rwanda nibo Rwanda nta kibazo u Rwanda nibo ko niba ruhagarariye none se bari kurega se umuyobozi ufite cyangwa rwego rwa Rwanda bari kurega igihugu uretse ko none ukintu njye nanga muri ya ntuzo yose navuga nti nibyo nimba harimo amakosa abantu babibonye ku mpande zombi harimo amakosa ugomba kuyakosora nta cyari gukosoza andi makosa yavuga ngo ngenzanya gatuza abantu aya masezerano agize ibyaha sa amakosa gusa mwe yabyo ariko nkubwira iki ndavuga kare muri siporo ngo ibintu tushaka icyo navugaga nje amakosa kizibyaha kuki ubitori bi adashaka ko babyorosha bane bose amasezerano yarirukanwa ariko kare inyandiko mpimbano wayikoze yarirukanwa yirukanwa inyandiko mpimbano yirukanwa inyandiko mpimbano yihe yirukanwa tatabanje kwirukanisha uwashaka kumwirukana okay nta kibazo kuki murenza ibintu wenda nawe wenda nawe ufite kare wagira ngo byabaye inyandiko mpimbano ngo masita isubwa mbere sinya amasezerano ngo tuvuge ngo wenda yibeshye kujya gusinya ku masezerano basinye byagaragara ko umuntu ariko umuntu afite recommendation y'umuyobozi we afite ibyangombwa byose bimwemerera kujya gusinya contract nta umuyobozi yatanga motifu ngo njyewe ngo namuhagurishe gusoma urumva ngo ibyo ari biri muri iyo recommendation na sinya letter twarayibonye ibyo birabaye arimo amakosa nta kibazo ariko kuki Olivier we yagiraga yaresistaga akanga ko bagore ibintu bikaba barafite mikosa yawe mvuga umuntu uri mu nshingano iyo zivuyemo ntibinde sibyo nta rwose ntitunabigaruke ntibigaruye masita sibyo yarabidinze nk'abandi ejo bundi sibyo iyo rwiyerurutso babwira n'abandi barundamo za nuza zabo zo kwiyerurutsa bafata itexirwa Rwanda rwahite itexirwa ngo rwa hano mu Rwanda ngo rubakorere expertise ngo barebe qualité baruhabwa briefing rutanga raporo ivuga ko qualité y'amasita ariyo ya mbere ku isi ari itexirwa ezyo se kitabikoze ntago ya bidinze urumva ikora raporo ko masita nta Rwanda bakora ibintu bimwe ku isi ari rwo Rwanda ari ya mbere kandi twese ko nayo kare cyamuba bidind muba bidind ariko kwese bintu urese oya nawe ushizeho kwese ubaye na Mr. Izzy wavuze ko z'abasifora ya cyamo nayo kase yavuze baba bidind karenza arimo arabije arimo arakabya nyine buse oya nyine ni muba bidind ariko urebye uburyo byari bimeze no kwese urebye nta muntu ukora ibintu byiza nk'ibyamasita okay sawa na sibyo so sanga ari ikwiye gutsindira isoko kandi yaritsindiye igiye gusinya mubwire ko nje igiye gusinya yambike neza amavubi hari kindi imana ishimwe ko tubonye Uganda rwiza rukomeye nta gihugu nzi rwambika ku isi mu byonzi uretse gine bambitse nabo bihita
bibi bibazo bambaye ngira ngo giye gito cyane masezerano bibi bibazo ubwo katwizere ko bagiye kutwigiraho bakambika neza amakipe y'ibihugu sibyo ku buryo nabandi baza bizababera donc inzira kuko u Rwanda ni brand u Rwanda ni romo karwambaye masita bakarwambika neza bizatuma nibindi bihugu biyoboka amasita ariko ubundi tuvugisha ukuri ntabwo ari brand muri sport mu nta gihugu na kimwe tuzi yaba muri Afrika no hanze kandi uyu mugiye gene yako bayambitse mwabije se barayambitse bita bibibazo nyine yana byo byari nk'ibyo nk'ibyo byawe ndi bibazo by'imyumvire kare kare kama sezerano bayasheshe nabi cyane karite kubera karite nemba se urundo ziko buheruka muri kane urashaka kubwigereranya sivuze iki irakivuze wero kamuri kandi bazatwigiraho kandi bazabikora neza n'abatwiga kabona basanzwe kwambika igihugu no kwambika amaclub se bitaniye ku buryo igihugu imbyezi bambane zitandukanye neza basanzwe bambika amanoze muri sport uramwira ngo igihugu ni cyiza igihugu iyo kigiye kwambara jezi ziba zitandukanye neza amaclub yambara hari itandukanye ririmo wenda kubera ngo igihugu ni ugutoza susa amajezi basanzwe bakora bambika andi makipe amakipe aratandukanye ngo nuko ari igihugu cyangwa ari club naho bitandukanye n'aba Hollandi bamasita sawe na Hollandi cyangwa na Bavirike Masita naba Hollandi. Eh, hey, okay. Tezire mbona busya. Ari tayari. Ko naje gukora. Twa kamutumi hano re. Usomaga mu muri kani abafaransa. Ngese warubise. Ndiye mbona Desire twa kamutumi mu rukiko. Ntave ntave mu Rwanda taje mu rukiko. Atitabye urukiko. Eh, nkejo nkeja akarwita aba rwose. Ubwo reka mutumire. Nimubwiye hakirikare. Reka mu mara ese ari umuntu wabaje ati yabaye créé en 1933 mu 1933 famille Massi niko yitwa gutyo no muryango siège social naho bita stade mu Buholandi niho baba hamwe haba n'iki pitwa Fortuna stade si ni habara Fortuna stade ya ama partenariat rero azwi yagigira harimo nka Cercle Brugge yo mu Bubiligi muri première division hari nka Gent yo mu Bubiligi la Gantoise ya muri kwibaza ati bya biti Alemania Anschene ni kipe muri ya muri regime ya ruguru mu burengerazuba bwo mu Budage kino muri regional hari ikipe zikandewe n'ari zizwi Excelsior Rotterdam tukunva nyizira mu Buholandi za Groningen za Venlo ntago muzizi nyinshi nizo mu Buholandi za Matrist za Fortuna hakaza CSKA Moscou ni kipe muri kicuro cy'ambere mu Burusiya cyane. Hakaza Siri National ya muri Guinea yarayambitse nk'ikipe y'igihugu. Siri National. Kipe ya Bagilasigira se muramuze. Tumaze iminsi abimaramo. Uyu muntu yamaze gucaga higo kahara ndetse no twa Robert Lewandowski kareka. Amaze gutsinda itego 14 mu mikino 8 muri champion y'Abadage. Akina muri Stuttgart. En fait, tutabeshye. Masita koko twiberanwe ko gende mu nakarenza ikintu kimwe. Musita suruganda rwa danje cyane ugeranyije n'izindi ariko natwe ntabwo turabadanje uzikagira ngo Rwanda rige turuvuga ariko kipe y'igihugu amavubi amavubi umupira wo mu Rwanda muri rusange turacyari kuri cyane uretse Masita iri imbereho nk'ibirometero 100 ku Rwanda yes nuko ngo icyo bakora nuko twabyungukiramo buri munyarwanda wese ufite ubushobozi bwo kuba hari gushye ya ndi ya ku banki mu mujyi baba we yes mu mujyi kandi gucunga mayirangi gusenka za magira konti ya mayira cyangwa batari gacumba gusa aho kuvuza ibyo by'inyubako kandi nagiye kuri RDB sanga yari imutse hari mu bizi RDB nga kibano kugishura iyi ni hari ko hari n'inzu yo kugishura ushyira kugiye mu hari kugira nubwo ngo hano ku mukuru w'umpo hari munsi nyine munsi nyuma ya cyapa cy'abantu genzi bategereje bajya mu mujyi ntabwo ujya bonizwa cyashya niyo bimukemo na Rwanda Revenue nagiye gukimura kuri cyaka bankubise ako score munize kumbwira barambwe batasonati bimukiyemo hari umuntu bajije ngo cyaje bya biti byarariwe kwa regisi twabirira biti nabonye bya bindi bito oya barabikoherereje cyaraje bwo se bya twabishobako byarariwe muri ya nkunduro oya
Oya, uri cyane uvugaga masita icyo wenda abanyarwanda bayitegaho muri amasezerano bagiye gukina ugusinya uzitugiye tubona tukabona nk'utu jezi twa 5-7 twabana voilà we pare n'ibyo abana n'iyo bafana genda abana bakuru umuntu jezi zanya zo zitarenze 10-15 10 y'abakuru apana 5 y'abana ari abari cyo tubyugukira kandi kabari imyenda ivuye ku ruganda atari ya myenda wambara ikakurya ku mubiri kwa bantu bakora sport barabizi nka tudukora sport yo kwiruka yo wambaye jezi itari original iragende kuko igufataho igende gufataho kuri ugezaho kugwana kuza koga amazi kuva akomereye na Masita nicyo tuyitegerejeho ibyo masezerano yaba afunditse cyangwa adafuditse yaba harimo abafite injyaburo cyangwa batazifite isi yose kuzarindirimbuka injyaburo zikibaho abantu bakigerageza kwigaragaza umva kare icyo turi kuvuga amasezerano masita yaba meza cyangwa mabi bimuje impapuro cyangwa bariye amafaranga cyangwa bitambitse abandi cyangwa byagenze gute icyo nduvu umunyarwanda we ayakeneho nuko aze kubara amasezerano yatuma zabona tuzatubona jeza huishatse kugihe kubyihendutse cyane kandi kuko na makomande menshi umunsi byanshimisha ngiye nko kugura umuhungu wanje jeza ukambwira ngo niza 5 cyangwa ni 7500 sindenze 10,000 hasi hejuru gafatanyije gakabutura na gakabutura kuri jeza jeza none urumuza abana n'urugero original cyane ziba zakozwe rega mu bintu by'inganda n'uko wajya kwemprimisha gakatabo Azamo kuprima ari kamwe bakaguca miliyoni 5 kukagukorera kuzagira gute bakagukora igitabo muri imprimere wabujyana ari 1,000,000 ukishyura ahubwo miliyoni 5 none wajye kugabanya kuri intuzi ugasanga ni make niko ni nganda zikora kuko ni formule bashyira nko muri machine wenda kugira ngo byumve neza formule rero iyo yi duplicatinze uhoroheje ibintu Nimo mpamvu twakagombye kugira abakobwa ngiye gutaka n'ubwo ari bitane kangwereka nkuru cyo twenda twoheje twa masita tubahura tuzi araka ari ibintu ari ibintu mu melody gikora n'uyu munsi irabikora zigira mu melody wowe twa rya Mozambique mwe bahuza umbwira ngiye kugura urugero ngiye kugura urugero rwa nuko umufana wo muri karitsiye abafite je byari byo byari byo nakuri abavuga bati bihendutse cyane bazi cyane kubona abantu bambaye oya ubikintu ngiye kuvuga ngiye kukubwira bo bakora najya nteka ko na ministeri tibikora gutyo cyangwa ofer rwa fasinze bategura match y'ikipe y'igihugu kabuga bati kwinjira kuri match y'amavubi uyu munsi no kuzi ko wabambaye jezi nka match uyu munsi y'amamelodi kwinjira no kuri wabambaye jezi y'amamelodi gusa nta kindi bisaba wayiguze make cyane wango 2020 byaba iki 2020 hoya bigomba kuba ari amafaranga make ya kandi ziri available ngira kwa ngo jari jezi y'amavubi naguze muri Uganda ya indi ya IMS ndino zari yazanye nayiguze 2007 banza by'amagande cyangwa 8 eh umunyarwanda byari gabitano yari amagande yari ingande Oh yari nyarwanda yari geze ikipe cy'u Rwanda rya gukina na Uganda giye dusina bitatu kubusa cyaje cyabanza cya McKinstry ba yari bazicuruza ku muhanda izinganda zikora jeze zikorisha kabyo zigeze mu Rwanda kandi ku biciro bitoya kuko birashoboka niba aho nareguze muri Uganda amafaranga ari nyinyarwanda bivuze ko no mu Rwanda zaboneka kuri kora amafaranga uri kuvuga kandi abantu bakazibona hanyuma none hakabasigaye kugira ngo watire abantu benshi bazigure ushaka kuvuga uyu munsi n'ubundi natwara ikintu turi buboneho uri bwinjye kuri match y'amavubi wenda na Zimbabwe niyo sizo tuzakinira hano ejo mundi agomba kuba yambaye jezi ikipe y'igihugu y'amasita n'urugero umwe ngo ni cyase nyine ziya mbere stade yose wabona isa n'umuhondo ari 5-7 birimo umuntu yahitanga ubundi ahandi urwego bagezeho ibi ntibikina baho nta gihugu nta kipe y'igihugu ikishyura jezi ntabwo turajya kuri urwego ayidabute ubundi abantu baraza bagacuruza iz'abafana bakambika aho ngaho niki kibyemeza se erega abamo no kuba ari bwamamaze n'uburebye nibwo bifite muri Afrika ni bikeya byabihugu nka 2015 bya mbere ibindi biragura birishyo na maclub aracyari make amaclub aracyari make ni Mazembe banze bifite na Mazembe bibaze ko yoni aha Mazembe ni 50-50 no kuvuga ngo nta kintu kimwe bayiha ariko none nta mafaranga yishyura kuri jeze ibyo ariko kugira ngo bigereho n'urundi rwego bawagezeho ntago turagera tubanze dukora ibishoboka ngo tubagere hanyuma n'ibindi bizizana
ntabwo ushaka gusimuka ama etape Rwanda se ni Senegal. Aha, reka ubwo duhite twigira harya mu bashaka mpera irubavu. Aho twahere Kigali. Duhere Kigali kuri Leo. Nacho gatandatu. Hamwe na ari ngo nushaka tuvuga mu kanya ariko reka duhere muri izo. Hamwe na Esperanza Bar, massage na guest harakwirebero. Ya Esperanza simaherutse ko naho waze kwigaragaza ukahanyura. Naza kwanyura pe. Ze Claver tujene tumusuzo. Waza ukazira rimwe hose ugenda ureba uko. Yako mugaragara cya zagikondora. Yaraje nibwo roba. Nibana rwagi ndaje ndaryamye kare. Eh, umuntu ashobora kuhagera rwose nkurikije makuru nari mfite. Aza kunywa kaboke. Aza kunywa kurwagwa. Meze neza. Ejo muri twa mbaraka wakase ashaka kuza kwanza yarwaye aya wakaso. Ni inzobe. PR. Ni inzobe. Yarya ni inzobe buri. Okay. Esperanza rero nta macumbi. Yari ntaje babibaza tuzi. Bajye gweduseka igikondo ngo nta macumbi tugira ngo nta restaurant habanzima ngo nta kabari. Ibyo bajye babidushinja ariko umugitura ufata abanye gikondo aho bukera. Narya kwirebera hano Esperanza munsi ya Petit Prince rya shuriri hari ni nyuba kuzamuka kuganda kamabuye uhita ubona munsi y'umuhanda ifite antenne hejuru. Harimo macumbi meza pe. Wongereho ngo pe Esperanza bar massage na guest. Harimo massage nziza kurwo n'abakobwa beza bahumura n'abahungu. Kazana guest mperutse kujya umukobwa arabamba umuhungu aravuga ati se tubakorere massage ntabwo nti sina rya Yesu nta massage kirese rwayo nta byumva ariko naje kereka na wangora ho pe nakwiruka ho eh baba uko nyine suko na bisobanura nyine gitsina gabo tuzaduhuzwa na business takaza n'ubucuti wenda busanzwe umubano usanzwe ariko yezo service karaka ni zina rya Yesu Kristo ariko afite abasore bayizi bafite inkumizi yizi kwirebera kuri Petit Prince munsi muhanda muhamagara rero ni 07 mu nabukiye amashambure aho amashambure manini meza pyake yameze fresh ariko bari make ababukiza kenshi hamagara nawe n'amashambure 15 gusa 08 3 5 1 7 5 1 7 5 1 7 burya bamune cyokezo habamo kabari harimo jardin byose abantu basohoka baganira bice nkana ari benshi ari Kigali cyasotse cyangwa abantu kugitse abagiye kwiganira ibyubaka igihugu n'imiryango ariko abantu baze kubuka no kunyura muri Maracana aho ni kuri Merezi yaho izo match ubwo nizo izo match za Champions League muzirebere Maracana ari no guhera saa 10 tureba iyo ya by'isambaza zirahari ushaka kuzirisha ubugari cyangwa amafiriti murye birayi bi by'amasote mu birishe nk'amacuma cyangwa bizuru cyangwa se zira brochette nk'ururimi brochette z'igiti murye nk'inkwavu urukwavu rwa Maracana ruvuza ubuhuha ziranya amacuma irankoko y'umuceri w'abasomati na wabundi dukuza kunda umutizedi tizedi na uko umuri wa rwagwa mu mwiyobo Maracana nahambe n'igikondo kuri Merezi ya kabiri uji kukizirenga gato itubona ganda kajya mu gashyekero kuba DV ariko ukinje nyine uri kuri kaburimbo niyo nyubako iri kuri kaburimbo niyo Maracana ikoreramo ejo bundi nariye nimero yabo kuri tekawe kugira ngo kuzane ni 8 2 6 3 7 7 8 2 7 3 iyo nkuru twa duhe muri championa wari uri rubavu twatuze ko duhera regional regional do Kigali mutaramo yakoze ibitangaza ahitanya Hassan Hassan namugira inama ariko nge no sindiyemera uburyo yirukanwa barumva harakeke ntago akite yacareho umwanya wanyu mishwa kugeza igatara hanyuma sirushwa irushwa ngahe wenda ni ya karindwi reka tubyite harimo atatu aragera oya Rayon Sport ya gatanu Rayon Sport ya gatanu 12 umwangira ushataratu cyane kubishyigikira ariyo yaho reka oya regime ejo mwe nuko ko bari bavuga ngo ntuze ngo bamwirukane uyu nguyu wagorira asho ko yatsinda gatera bari bagiye kumwirukana asho nagize nk'icyenda eh gize icyenda aratsinze ahita yirinza imyanya nk'ingahe niba gize icyenda n'ese reba nka police umwanya ifite ubu ngubu no kuvuga ngo amakipe mu Rwanda aracyegeranye nta kipe ari je byageraga hanga nta kibazo sino kugera nawe mu kibazo we kidasanzwe gishyize ku magambo yagiye avuga turaza kubigaruka n'abakinyosha ko baramugambaniye oya ariko byose bya bigendeye turaza kubigaruka ati azizi iki yari izizi urumva azizi munwa we uruza interview Hassan yakoze mbi eh ni iyi zose ahubwo uzi nkiyi ikintu cyangwa ngwese kandi bamushaho n'uburayi barabane
mbabwire ikintu kimwe umugabo bita Hassan yaramaze gukina imikino 7 afite kirane kimwe yagomba gukina ikipe ya Perf Football Club uyu mugabo imikino kini hanze y'Inyagatare ndashaka twibitse abantu ko ari Musanze yambere yakina ikipe yo mukura mukura ihuye ihuye aho ngaho ikipe ikina na Rayon Sports Kigali ikina na Police Kigali ibyo ngiye iyo kwanaliza nari iyo kwanaliza performance nabyo urabireba ariko muri kumwanaliza nk'umuntu w'umwanalist ujya kumenya nk'umunyamakuru mugenzi wanje sabira kwirukanwa n'umunyaratse barayoboye yaramanutse izi aho bijye faza rufite amanota 3 wamanuka kandi bijye binabaho ariko reba match yaragiye gukurikizaho nje nibyo nshaka kureba n'umuntu warugiye gukina match yaragiye kwakira muhazi hanyuma gakina akakira mu Kiovaria akakira gasogi hariya hanyuma akazakina n'amagajo akazakina nimba ari na Marine na Marine donc match izazi no gukomeje kumujija aho kirango banza rengerwe neza apana gutwarwa apana kurengerwa oya reka mbwire kubijyanye cyatuma mwirukana turashimira ko abantu hatoje hazingo bya sikesi yanyu hatoje ari wigeze Nkaka kanya umutozi we Premier League ntiyatozaga muri champion mu byiko ryo muri zantu za muri Scotland waramuzi muri Premier League nurugira ngo waye kwitwara neza ntago bisaba ngo uzashoze kandi hano akakanya Savi Savi uyoboye Barcelona yaravuye se imyaka itari munsi ya 20 mwari mubizi wipfube Hassan yabaye mu butoza muri za 2 kanga nabizi zitoje za Kiyovu yarazitoje yakoranye na Roger Parmegrene abenshi barabyibuye zamuzi yarazitoje za Mirprasse Abugesera ratojeho nta hantu atatoje hose byanga oya na sinari urarindi ari yageje gusova Abugesera arayisova urabyibuka yageje gusubye kare yageje gusova Abugesera yaramanutse se yari kumanuka yari giye oya yaramanutse kuba tsinzwe no bana bangana bandi domaze bisitse oya gute sitagi mucyamahoro kutagiye batozwa na rwose ibyo ni burayi bahoreje ikipe no biratungura ndereke mvuga ngo nge nemera ibyo ngibyo bibaho umuntu bita Hassan ajya kugira ajya kugira oya Hassan we hari ikintu gikomeye buriye nundi yagiye gutoza hari bias yewe ejo nige watangaje iriya nkuru maze kumenya eh hobwo ari cyo ngico cyo nakemeye itangaza narebye comment deja bias no gusesengura nazavuge na Hassan reka nkubwire icyambere ngewe nemera ara muri komite ya Sunrise nabo bwabo byagoranye bamwe bavuga batanamushaka uyu muntu sibyo Hassan ntago twamutegareyo afite muhazi hano mureke akine na muhazi niyo kipe turi kwegora turebe uko yitwara sibyo haracyari kare ntago umuntu Rayon Sports match mutumye ntago haracyari amahirwe kuko yaya izi kipe zo mu ntara atabari gukina match imwe agahita aca ku makipe atatu icyari izi kipe zo mu ntara kenshi bakubwira ko zirwa no guprofita match zabo zo mu rugo match zo mu rugo yakinyime 3 atsinda mwebyiri urukumva yatsinze mwebyiri none match zo hanze zinagoye none amprisi zose yarazitakaje wabyumva uko imusanze na Rayon yaraguye sibyo ntabwo imusanze se nimba yarahugiye mu chip itahagwa nta nimba n'izo nyoroshye muzikura oya nari nyoroshye urwanyu mu buryo gutsindwa na Rayon gutsindwa na Rayon ese ka tuyo kwanza n'amachip akomeye yatsinze batame umwe ubwo giye kwiga kaza urwanyu ma utitaye ngo bya yari yabaye basezerewe champion yarageze oya nako cyarangira fazari yarageze rero fazari No, kimwe cya kare cya Fazari wende mikino 7 ko gasogi tushobora tutayitsinda papere tutakandira umuntu bita Hassan abantu b'Inyagatare dore impamvu rero ni impamvu ya Karenzi ari kuvuga reka ukomeze ndeka ko ari byo niho bizingiye Karenzi ikintu giye kuvuga hano bizingiye bira Karenzi yagiye kuvuga niho bizingiye mbere reka tuhere mu gihe ahubwo akazi Inyagatare maze byo ryo ryo navuze ni deja ya no kuri liste yange abatoza batazasoza shampiyona twese twamushyizeho uvuga twese twari tumufiteho bias kubera iki mu byukuri Hassan ari mu batoza ba mbere pioneers batangiye ibintu bya coaching hano igihe Jire Kalisa yari umunyamabanga Hassan yaje baje gukora amahugurwa hano yari sanse aratsinda
Hassan abo wa mbere urumva yari umuntu w'umuhanga ari numuhanga urumva oya teori wasiya no muri pratique teori oya nako byanze rwose mbere n'icyo n'intege byaranze niyakira Hassan yaje kugirana ikibazo na Jules Kalisa Hassan bagiye mu Budage bagiye mu Budage Hassan abo wa mbere noneho aza gushaka gusubirayo babariwe bahamagara wa mbere ariko icyo gihe yazanye ubunajyu ariko bari ko mbivuga kandi butemewe muri siporo yacu ashaka kuzana gutanga ibitekerezo no kwereka Jules Kalisa ko yamu ntabwo cemwe ijambo n'agatero kamwe no mu mfana wa Bugesera avuze ati saramubwira Karenzi ko ikosonye Bugesera tutazamubabarira ari ukuzana Hassan muri Bugesera okay nta kibazo ubwo uwo wazanye okay nta kibazo n'ibyo twese tuvugaza no message nta kibazo ni kabyumva no burenganzira bandikira no ruhande Hassan avayo biranga Jules itamubanira ntiyasubira kwiga kwa kundi hitubona abafite umupira batagushyigikiye mwashwanye Hassan nuko yavuye muri coaching ajya mu bisanzwe yari umutoza wa za Kiste yari muri staff ya Kiyovu yari umwana uzamutse nyine ushyushye muri coaching ahita abiparika atyo yigira mu masomo asanzwe yigira mu kazi gasanzwe yari mu IT yari mu director wa IT muri PSF ugiye kinini ariko byabindi bya passio ntiyigeze areka coaching akajya muri deuxième division aho akagira cyakagira cya ariko ari mu kazi atava mu kazi ari ya makipe amuha kontra yo kuza gutoza mu masaha ya nyuma y'akazi atari ya makipe nyina ari bumushyire kuri pressure nuko wasane yazaga muri coaching agabo dutero shuma ariko ntago simvuze ko wenda muri coaching az excellence sindi imana bishobora no kwanga ariko nanone aracyari kare oya nta myaka 20 amaze muri coaching kandi nkubwira ko muziza 2023 nyine uravuga ibya 2023 yahise bivamo ni muri kongo yaratozaga yahise bivamo nubu atangiye kwiga ejo bundi yaragifite se be yikuye Burundi ejo bundi none se amari myaka 20 hasa natarabona lisansi nk'abandi ari umuntu w'umwintelektuel yari yarabiretse yavuye bamuciye intege bavuyeho mu 2019 Hassan afite defaut afite defaut ariko defaut z'umuntu ashobora no kuzihinduramo karite mu gihe yaguma muri kariyeri nk'uko yiyemeje ubu ngubu agasezera akaza akajya Gatare biranze ariko ashobora kuza akabona indi kipe kandi bikaza na hariya njye sinemera ko byari byagiye naza sesengure ukina umupira w'umukara azatoza azatoza Hassan ibyo ni background y'umuntu bita Hassan ariko noneho buriya no kujya kwe mu kipe ya Hassan rero njyewe ni kimwe reka ngasozereje bagiye bagira amahirwe yo kungiriza n'abatoza bakomeye yakigiye biruta no kwiga mu ishuri muri teori abitwa ba Bojen Fikoroma abaga wa mu Senegal rero napfuye mu isi yashize batujeho muri Kiyovu ba Parme Grene bande yagombye kuba yaravuye mu mutoza dore cyo mvuga rero urebe ukabona ari mu rujije ari mu gihe aho ngaho yari mu kibuga wagira ngo ni uruhini igitambambuga iyo aje muri coaching ubatoza bataka babaye top scorer ariko badafite igitego mu minsi 8 yashaje we nyina kinyi mikino irendo intoze defoye ya mbere inagoye kandi burya nta ugorora igiti kingana gitya n'ukuba byonyine ataramenya uko ajua kuri psychology kuri morale y'abakinnyi bi mu mutwe ngo abakine morale mu nyina menye icyo yavuga mu nyungu zabyo kandi akabikora kwikubitiro nubwo ngo uyu nguyu muri sanari zine wizize niba anazize n'abakinnyi kuko abakinnyi uburebye buratangiye batereza hat-trick uzabibona ya muhazi ibyo bana bataka bazayitsinda we azana bazatsinda abataka bazatsinda gusa ariko icyo njye mbona nakwemeranya n'ubuyobozi bwa sanari niba mubona ari umuhanga dore Amavubi nta mutoza afite yatworeye lisansi naza ajye ku Mavubi niba mumwifuriza koko ibihe byiza atari ukuvuga dore icyo mvugarije urumva duku urazafata Amavubi uko muri kumuvuga ariko sama vubi nasa neza barije n'ese ubundi ariko nazafata ibyo bakora ni ibyabo ese amugire ayamuhe ubundi sanirize ikose abakoze so kwirukana Hassan nuko baramuzanye kandi ntawe bari nta kibazo reka nkwereke niba mumubwira ngo ya debate yore twibwire machare yo oya reka tuvuma makuru nabirimo oya reka tuvuma ku makuru abirimo muyoberaho kameramiro plus nakamanura nkuko yarana manuese nkuko yamanuye plus cyangwa yaragiye kumanura urumva reje uyu yakasana akabakinza ikiganza uyu coach Hassan ajya kujya mu ikipe ya Teora arazumva pe uyu ni Karine vuka gahuru Karine baraza gasobanura box to box ya gasobanura byanyu byose tuya tuvuga byo mu
yageze kuri coaching 7 n'ibyo byari moyene y'itsindwa yirukanwe nabi muri barara ajayo bivuga ko bamwe mu bayobozi bose b'ikipe ya Sanese ntago babyumvikanagaho bamwe baravuga bati aramerita guhabwa akazi abandi bari bari kundi mutoza witwa Paul Kiwanuka ubaga mu kipe twagasoje ari we bifuza kuba bahakaze ahubwo naza afata akazi icyo ni kimwe ikindi cyakabiri uyu nguyu batangiye kumutega iminsi hasa nakigera ya kwese twarare bakinyaho babiri muri rugende nimba nibuka neza hanyuma ranavuga ati ngiye kuhita mpindura umwanzuro w'umukapiteni wanje kuko yese afata Didier amugira kapiteni ayambura Kawunga na Babo ari vice kapiteni bitangira kwica dressing room urumva hanyuma match ya mbere ya champion ngira ngo nira match ya police yatangaje bira by'abataka bisa nk'ibihumiye ku mirari navuga ko icyo nahurizaho n'ubuyobozi bwa Sanese no kuba barekuye Hasani ntekereza ko cyaba atari umusaruro w'amanota ahubwo byaba ari question ya dressing room niba mutabona niba n'uruhinja n'igitamba mbuga kiri dukurikiye niba gihari kizi neza ko umutoza wa nyuma kwirukanwa nta mpaka nta nkuri biri okay ntacyo buri journée yose buri journée yose umva dukuze buri journée yose abari chipe ya nyuma buri journée bazaje biruka buri journée abari chipe ya nyuma ntari je nibihari bamwirukanwa nta kibazo oya n'ese amanzi yakagombye kuba yirukanwe utwara jab yirukanwe uyo mutoza gorilla uyu wowe maso maso yari rukanwe uriya mukabati niwe yarimbuye rero agomye kuba amaze kugenda abatoza batandatu bakubwira ati yarimbuye Miroplus yarimbuye ari muri Miroplus na chip ikomeye yamutsinze ari kizamuka nta nimwe none se icyo nimwe ikomeye ngo yazigize ariko akagira amanota mumanura urumva Miroplus kumanuka ari inkuru ariko wenda cyo Emery yaravuze tucyumva aravuga ati koko gutya abantu ntibamushakaga none bagize amahirwe baramubonye ariko se yugiye ahantu batagushaka we wimva mu bushobozi oya ukora tumwe possible kugira ngo icyo navuze ngo Said nge nakumva y'ubuyobozi ni bigaragara ko hari harabayeho divorce hagati y'umutoza na bamwe bakinyi bakuru ugize nubwo na bababuwa batangaza ibyangombwa byabo byarangiye ku munota wa nyuma bakabitangaza match ya ntuzikimara kurangira tensere none Hasani yabaza ati ese none kuri match yari ubwo yabishatse yabibonye team manager mukino wa ngo twetwa barabagiwe mureka tuzatangire process kugira ngo batangire babure kuri izi match bivuze ngo kuba Wanji Pius watsinze ibitego 10 n'umuntu bita yavuye mu butare uyu wavuye butare mu Kongorcya Robert yatsinze ibitego 10 no ngo ufashe Babuwa mu Kongorcya n'umuntu bita ya Face ni ibitego 40 umwaka ushize y'imikino ni ibitego 0 juruna 7 nta gitego na kimwe Sanese imaze gutsinda ibitego 3 kuko gusa kuko batsinze ibitego bibiri bya Vincent haba muhoro mediateur bavanye muri mukura n'umwana bita Mahrez niwe babiri batsindiye ikipe twa Sanese kuva championnat yatangira batatu mu bavuze baragiye bigaragara ko kane ni maso ariko ni ushaka kuzagu batatu hinyuzaho babiri ni babiri Zerifa ntiyagiye kirasa se bonye singaho yagiye ukurikije ibyo Kelsey yatangaje avuga ati nari naramuretse mugiye kujya mufasha ni nkaho agiye none Hasani aragiye ariko kirasa kirasa rimwe ari cyo ngicyo yose yabivuze Kenneth ariko agiye kugira amwihore ariko akaboka ke nimba ko kaje yaje gutangira kumufasha yabivuze mbere ya match ya koko ya Marine kandi ahise atsinda atubungiye kumufasha kuko Kenneth we anaho arabikubwira ngo sinumva impamvu uwitwa Mbirizi yakina na Idrissa yakina n'uyu Moderi Akbar ariko numva agomba kuri mu kibuga kandi kuko yabanjijemo icyari mwere ndere ikipe y'umuntu sha ari batatu bahaga ikipe twa Marine araye gupangira ukajya hariya kwifotoza no guhamagara abahamagara bitwa bakabera ya kuri bench umuntu atawageze simbuza yakoze interview witwa Kirasa niyo yasekeje avuga ati match yatugoye ati byasabye amahere menshi ari cyo twavugaga yeme kuri Hasani rero abantu batagushaka icyo ukora nta kindi oya kuri Hasani nuko akantu numva ko nge na niyo size yo nyine ibyo bita amasezerano harimo ko harimo ko iyo atsinze match eshatu match eshatu zitsindwa bakiruka ariko ngo amasezerano ngo ntagaruka kwirukanwa mu masezerano ariko muri ntuza close irimo closing usu kwirukanwa ahubwo bazabganira barebe baraganira zirita nizihe bimeze bite ahubwo icyo numvise nuko ngo bamwemereye yuko bagomba kuma meza birakigendera bashaka na warabyemera kandi rwose wa mbere mu kwitanguranwa abonye ko agiye kugira atangira kuvuga ngo ngo izere zirita sinziza ngo dukwiye kwicarana amahirwe yataguhiriye ahubwo yari yabonye ko harimo kutuhuza no kunanizanya kandi nabo bavugaga bati ntabwo tuzongera kubona aya mahirwe yo gutsindwa mu match eshatu zikurikiranye aya mahirwe tubonye tugomba kuyaprofita sinjya nibagirwa kuri match ya polisi namugira inama ni umuntu cyakora se kuri buno budemi buto
zino kipe zo muri za gutyo azazamuka muri divizio ya gatatu gende yongera atangire mu ndibushya yikuremo ko gutoza bizi ko ntabyo azi nta nibyo azamenya akomeje kwinorita umutazi kudiringa na vestiaire koza nso mu none se amakipe menshi se bakina ko yarusha gutoza niyo wa muri vestiaire ya kwa kano gatayita agenda kwisege police mutsi yishije police abaso bigesera vuze ngo Karenzi ntuzamubabarira kuzana Hasani se niwe wamuzanye ubundi niba nari umunyamahanga w'ikipe se ntaho nakwitandukanyiriza n'umukinnyi cyangwa umutoza waje mu ikipe mpari sindi wa muntu uvuga ngo uyu muntu yagize umusaruro mubi ngo mwitarutse ngo si jyewe nari umunyamahanga w'ikipe sibyo mu by'ukuri Hasani yaratudesevye twese aza muri Bugesera kubera iki Hasani yazaga mu myitozo avuye ku kazi ibaza umuntu ukorera Kigali urangiza akazi saa 10 akaba ari bwaza gukoresha imyitozo kandi mu byo twari twavuganye yatubwiraga ko rwose ashobora gukora akageza saa 9 akageza gutoza Hasani turamufata ariko ukabona umwanya ntawo rimwe na rimwe waba utari ku myitozo bakagwira ko yahageze bwije mu ijoro ugasanga arakoresha abakinnyi bwamaze kwira yarangiza buriya defoye ya mbere wa mugani wo gusesengura abikosore rwose Hasani aratangira gusesengurira abakinnyi umukinnyi umaze gukora imyitozo kujya kumusobanurira kumubwira amateka no kumusobanurira kumuganiriza bigafata isaha amasaha abiri umubuga atangira kurya abakinnyi kugera aho bamamagara bati yesi gitura gushaka tubabarire tubwirire yesi tubarire tubwirire umutoza rwose umubura turiye tumaze gukora imyitozo tunaniwe akatuganiriza isaha irenga tumaze gukora imyitozo ibyo bintu abireke rwose mashama asana afite kuna abwira abakinnyi amateka ye kuno ariwe ba mashama ariwe wabigishije gutoza niki akababwira ibintu mu byukuri biba hari discours boring so ibyo rero abakinnyi ntibabikunda abakinnyi bashaka umuntu uvuga make akarasa ku ntego akababwira ibyo bashaka kumva bakigira muri gahunda zabo abenshi abakobwa baba bategereje mu mageto yabo n'ibindi n'izindi gahunda bifitiye amarinye ukajya kubaganiriza amasaha ntago babikunda inama nyinshi abakinnyi ntibazikunda Hasani kubabwira ibigwi byawe n'amateka yawe n'ibyo wakoze ntibabikunda bakunda kubatoza umupira vuba vuba nagamba mukirasa ku ntego bagatsinda ni icyo ngicyo icyo rero cyo niba yaragikomeje muri Sunrise biragoye ko Hasani azagira dressing room nziza mu gihe azaba atoza ikipe ifite abakinnyi bakuru akibafatira umwanya ungana gutya akibabwira ibyo bintu byinshi ntago wakwigisha umukinnyi usanze muri Sunrise uri musoza kariyeri Kawunga Meya abantu tuzi imyaka n'imyaka babonye abatoza ijana uze kubabwira ibyo bintu ntago bibenteresa birangira bakwishyizemo birangira bagufashemo umuntu biyemeraho birangira nyine uzarebe natwe turabana n'ahandi ntago abantu bakunda ababyeyi batota amagambo ugeza ukabyibagirwa neza kugira ukagira ibyo uravuze ndabyibuka hari abamwe mu bagabo bakomeye bajyaga baza kuduha nk'impanuro muri TTC save ngo barahiza kera tunani utubye ko muri etide akaza akubwira ati shate twe twiza dukina za basikete dukora ibi n'ibi ugasanga amaze nk'amasaha nk'abiri nta muntu n'umwe urenze iminota 15 akirentereza cyane ubwo natangiye kurambirwa izo disikuru ibaze rero urazibwira umuntu unaniwe umaze amasaha abiri mu myitozo ibyo ni ibintu bigenda bituma utakaza dressing room sibyo azanalize zawe uzana no muri interview barakubaza uti abataka banjye ati sisiteme bakina ntihura n'ibyo byoza bakina ukajya muri analyse oya ibyo ni ibintu bigumanira ukamenya uko bibaganiriza ntago ujya kubishyira hanze niba unabatuka Zerifani yatukanaga n'abakinnyi mu kibuga mu myitozo ariko Zerifani muri interview nyuma ya match yadefandaga abakinnyi be no munsi boneri barwana bagatukana yahise ajya kuri mikorora mu defanda urumva abakinnyi babo ubagirira ibanga muri ubu muhazi rambabaje match kurikira bano ba babo barabimariramo cyane pratsing match ya Hasani zitani ni muhazi yarapfuye umwe muhazi bari kwitsinda ntabwo bari gutsinda
ariko uzatsindwa na Vincent n'ubundi. So ubwo rero turabibuze na match ya Rayon Sports ndetse n'ikipe ya Sunrise. Ikipe ya Sunrise yari yakoze impinduka ku rundi ruhande, nibagiye kandi kana cyane umuntu agiye kugira ama chance ku ma risk yafashe kuko nko kuri match ya mbere ya Police yafashe risk akora mu kinyo wo kuri kabiri wa rusanzwe uri titirere aterekamo umukinyi yari yaravanye muri rugendo zino gukina. So Hassan Muhire yari kita rusange kuri twese twamuhuriraga twahuje kazirukanwa. Urumva uyu mugabo rero nyine twahurije twamuhurijeho ariko namaso twamuhurije namaso rwose na waragenderega ngiye babiri nange bamaze babiri bamaze kugenda ndashaka ko mumpa iminota mike mike cyane se urumva gore hari ikintu kitari zara makuru nshaka to reka tuyiguhe tuyiguhe turi kumwe the job creator 5 gusa mbere ko tujye muri iyo match se the job creator nabo ni ikigo gifasha umuntu kubona akazi wabarize cyangwa utarize waba uri mu ntara cyangwa uri Kigali icyo usaba ni ukuvuga icyo wumva wakora ubundi mu minsi mikuru hamagara ugatangira akazi haba nko muri hotel restaurant nk'ahantu bakata amatike abatwara imodoka binyabiziga kuri za station za essence se kwakora kwigisha abana gukora mu biro wiyandikishe witwaje fotokopi ebyiri amafoto magufa abiri na fotokopi y'indangamuntu ndumva ibyo bikina numero 3 z'abantu bakuze muri iki cyumweru narabaje bambwira ko harimo imyanya myinshi muri iki cyumweru mu yitanguranwe mwiyandikisha kuri 0782290 35 96 Karenzi tubwire iyo nkuru nashyire iyo foto magnifique foto. Ni foto y'umugabo bita Rafiki. Rafiki abantu baramuzi no mukunzi w'umupira w'amaguru no umufana wa Pele ubusanzwe sinzi fan club babamo. Rafiki Rafiki. Ariko Rafiki urugwaye. Aje guhura n'ikibazo cy'uburwayi gikomeye. Amerewe nabi yahawe transfer y'itariki 2 kandi nirenga. Birava ribibazo. Ubyirizo kwa yo kujyanwa hanze. Ubyirizo ko kwezi kwa 11. Kwa 10 ejo bundi. Umva harabura iminsi. Ni cyumweru kimwe kitanuzuye. Harabura yes, harabura cyumweru kituzuye. Rafiki rero nk'aba sportifs aramutse adupfanye. Musanze ejo bundi. Kuri match ya Musanze na Rayo. Burya aheruka ubwo ubu ngubu nta buzima. Amerewe na buretse ko no burya n'ubundi yari yari mitende gusa yari yavuye kwa muganga. So abanyarwanda bakunzi b'umupira ba sportif abakunzi ba Peri abakunzi b'umupira muri rusange ni abantu twemera ko bifashije sibyo kandi ntacyo byaba bitumariye kuba ba sportif tudafashanya sibyo. So ibintu bitunguranye nk'ibyo birimo transfer zo kujya hanze zihenze nk'izo Rafiki nta bushobozi yabona kandi uko atinda niko biba bibi cyane buriya indwara zifite aho zihuriye no munda amara n'ibindi ni ibintu bibi cyane bibi cyane bibi cyane bitinze bivugwa ko bashobora kuba byerekeza muri kanseri kandi ya indi mbi cyane itamara kabiri. So ndisabira aba sportif nta burenganzira yamaye nuko nzi ko hirya no hino barimo kubigerageza ko navuze ni nkatwe nkuru cyo rwo bujurire nk'aba sportif dusanzwe tubizwiho tubikore yego dushyigikire Rafiki abakunzi ba Pele aho muri hose mu fan club inkora mutima intare n'abandi harimo abantu mufite ubushobozi abareyo abafana ba Kiyovu n'andi makipe mwese aba sportif abakunzi b'umupira no umuntu mu muri kumwe muri stade no umuntu ukunda umupira no mu buzima busanzwe no umuntu muzima usanzwe abana neza abafana ubuganira nabandi wenda niba cyokenye no mureyo ariko byo kuganira nyine byo guteterana amagambo yo navuga ngo kuryoshya umukino ntabwo ari muheza ngo ndo ba hirya iyo ngiyo ni ikipe mutsinza aremera akavuga ati ikipe iraturushije. So abari hanze muri diaspora ba Saidi Baxer nabandi mwese mu mudukurikira baba sportif nimero ngiyo magnifique ayishyireho
nyamuneka ni ya mushiki witwa Muhongerwa Jean d'Arc ashyireho n'amazina ye hanyuma aba sportif mwigaragaza abari ku mbuga z'urukiko murabizi ko mubanaho ibikorwa by'urukiko rw'ubujurire byose ababirimo n'ahandi aba sportif ntago bizinga kene angana cyo uko nibyo byaba byiza ntago bizwe ntago bizumva hawe transfer kuko n'ibyo kwivuza tutabishye ntabwo bigira igice wamenya ngo ni bimeze bise ariko babihenze tugashaka kugira ngo ujye kwivuriza muri Kenya wareba yufite ugatereka nciyo hasi bitewe nuko wibuza indege n'urugero ubu nta giciro cyanya uko bujya agenda kose biragaye ko byagira umuntu yari magnifique y'ibihumbi 10 biragoye rwose ngo naze ayikubiteho tubaje mukaka n'ose mukuye kubikora duhurira ku magroupe za cyane za ruhago yacu iriho aba sportif benshi cyane kandi barenga igihumbi ibi nibyo biba bikenewe niyo umwe kuri ruhago yatanga igihumbi bwabyo hari cyo byatanga cyo byafasha so murakoze kubyumva kandi abafana ba peri n'abandi makipe ariko umusportif usahari abari kuri YouTube nimero magnifique arimo arayishyiraho iriho ko tutari kwibona ntago tuyibona gira pininga muri comment gira pininze murebe muri comment muri comment ande kwibona hano na hano yishyiraho ahantu hagaragara abantu bashyigikire rwose umuvandimwe uko bifite uko bishoboye byaba ari byiza cyane sawa sawa reka tuze none tujya muri Lyon Sport na APR gatutse kumwe musanze rwose ko kigenicanye na ba dossier nandira we ari ku murongo nyino imbere yacu yarandi imbere none we directement iruhande rwe hadi nshize irungu wa musirikare w'inyakinama yes ati eh nibyo atabari tari kuri YouTube muduhe nimero nibyo naje nibagiye ko hari abadukurikiye batari kuri YouTube ni 07782 muyandike ni 07 87 81 90 32 72 07 87 92 72 aba sportif nzi ko hari n'abafite ubushobozi bwo kuvuga bati turakavaringa budget ibindi bizaza nyuma barahara abantu babagabo kandi baba sportif yego babikore rero babikore badushyigikira umuvandimwe kugira ngo ave mu bibazo arimo bivugwa ko ari kanseri yo mumara urumva ko ntago ari ibintu byoroshye irihuta cyane itatangiriwe hakiri kare abantu rero bagerageze ko arababaye cyane kandi uko bitinda niko bishyira ubuzima bwe mu kaga murakoze cyane kubikora Imana ibaho umugisha rwose bisubizaho mukuye abari kuri FM bayituza tubabwira wenda tuzakoresha amazina ni Muhongerwa Jean d'Arc yari yashyizeho turongera 08 1 79 372 08 1 79 372 72 Muhongerwa Jean d'Arc ni mushiki wa Rafiki kuko kuva Gisari na Shaburondo Kigeme na Kigese Mutsi na Bikara Mubanza na Rugwe dufunguye imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire mu nguni zose z'imikino ubusesenguzi utasanga ahandi mu kiganiro Fine Sport urukiko rw'ubujurire kuri 93 n'igice kimwe Fine FM uru ni urukiko Fine FM kuko kuva Gisari na Shaburondo Kigeme na Kigese Mutsi na Bikara Mubanza na Rugwe dufunguye imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire mu nguni zose z'imikino ubusesenguzi utasanga ahandi mu kiganiro Fine Sport urukiko rw'ubujurire kuri 93 n'igice kimwe Fine FM uru ni urukiko Fine FM
kukukukwa gishari na shaburondo Eka tu Kuberi bjongi bja rufus Mbe chipe niba Mbese sana hizi ni irashaka kandi nyine byo ndimo mvuga. Ah, twari tugiye kwija muri match ariko. Ni kuvuga nti mu papa agiye afata ama risque menshi amukoraho. Ayo ngayo iyo atakaje Vestel ngiyewe. Nemera ko byatuma wirukanwa. Yego. Nubwo aburi numuhanga. Ibyo byo nanyaye. Iyo atakaje Vestel cyo nahoze mvuga cyaba mutsi nako. Ariko ibindi byo by'umusaruro rekare. So ngira ngo no kuri inshuro rero kuri match nubundi yari yakoze impinduka muri squad yabanje mu kibuga kuri match y'ikipe Lyon Sport. Yabanje mu twamfashinga abo Didier gize captain hanyuma afata twanzabona Impa Prosper ndetse na Onyabo Franklin ndetse n'ukabyukusenge Jean Michel ndetse not konzasenga Jean Damour wakunze kwita meya urumva abenshi umunda kenshi uyu mutoza afashe umwanzuro Hassan yafashe umwanzuro ro kubanza mu mukinyi yavanye mu kipe twagorira umudefanseri kandi abenshi bari bamenyere axe ubundi y'umuntu witwa Shyaka ndetse n'umuntu bita Franklin niyo defanseri imenyere nako nabagenzi cyase muri squad banamubwirwa ndi kuvuga muri backroom staff abagabo nkaba uwacu Jean Bosco bakorana kuko ni umutoza umwungirije muri projet z'inyishi kwanze nabonye banagendana bivuga ku imatch yagiye kuba rwose hari bamwe bavuga bati ntabwo tukubwira ngo twumve ukore ibyawe ku giti cyawe hanyuma hagati rafite witwa Wambaje Leon Kaunga afite witwa Mahoro Vincent afite Nibiz Vedaste afite witwa ni Olebueb afite n'umusete mu Kongo cyangwa Robert ndetse na FS Mubiru Lyon Sport yari yahinduye yari ifite umusore Meta Simon Tamare mwizamu bigaragara ko cyane mutoza yakumfirimye rwose bigaragara nubwo yanze kuvuga mu itanga mu kigano itangaza makuru yavuze ko nta muzamu wa mbere afite ariko bigaragara ko muzamu we wa mbere rwose ari uyu mugabo bita Simon Tamare hanyuma umutima wa defense yakoreshaga witwa rwatu bya Abdul ari gukina n'utwa mitima Isa ku ruhande rumwe ari ganijuru amini ari bugingo wa Kim urundi ruhande ari gukoresha Serumogo ari Omar bona wonge kugaruka mu bihe bye byiza hanyuma kuri gatandatu yari Aruna Musama Jariwa imbere ye hari witwa Karisa Rashidi ari gukina n'utwa mvuye kure Emmanuel Muhire Kevin ndetse na Eritier Vumunzinga n'utwa Musaye Sen toza kinye iyi match ndi kuvuga wade bitewe nuko yize umukino cyo bita game approach cyangwa se uko yesumye umukino ndetse nuko bimvaga agomba kuwukina gye ukinye ntaba winga afite kugeza nubwo nabawinga bafite abanyamahanga afashe umwanzuro kubasiga ahubwo za nabanyamahanga bose ba mediateur kuko yabo twa Youssef Rahbi ntago ari kuri fait de match ndetse n'utwa Aid Abakal Muhadam nawe ntabwo ari kuri fait de match biniyongera yuko n'umusore tahaje mu winga waruhari nawe ntabwo yamubanje mu kibuga urumva yari yatekereje kuza gukoresha abo bita abafoyer cyangwa se fast wingers kugira ngo baze kumufasha muri uyu mukino bisa nkaho ubona byanagoye cyane umutoza Hassan kuko ibyo yari yize cyangwa se yize ku ikipe ya Sport yuze kuza gukina bisa nkaho byamunaniye ni umuntu wahuye nitwa Ruvumbu wari uri gukina 10 ariko yananirwa cyangwa se bagaperimeta na Muhire Kevin akaba yagiye no gukina ku ruhande nubwo batanyera abafasi b'ingaza ari twa Manu ndetse n'utwo n'uyu Muhire Kevin ndi gushaka kugira ngo mbwire abantu ko witwa Eritier Ruvumunzinga mwe Karenzi yavuga ku munsi w'ejo half time yamuteye amashot arindwi watera amashot wenyine Ruvumbu amashot arindwi harimo shot on target zigira kuri eshatu ariko nizindi ubona za zindi za bazwe shaka ko zavamo igitego kuko ngira ngo magnifique wenda tubure zira highlights azigaragaze muri screen hose biroroshye kwita ubona ko umuntu wari menace ikomeye cyane nyuma yuko yarazi ko Ogera dahari azi ko witwa Musase no gutsinda atari kenshi aravuga ati ngomba kugira izo responsibility zo gushaka ibitego cy'ikipe ya Lyon Sport niyo mpamvu wabonaga attempt yose I mean uburyo bwose yabonaga yetaga abugeza umusaruro cyangwa se yashaka kwita atera ikindi gitego cyo cyamere cyabonetse ku minota 25 nyuma y'uburyo nka butatu cyangwa bone mwashobora kuba bwatangaye gitego ariko bikarangira nta gitego kibonetse gicengera gicaka kigiye kugera ikipe Lyon Sport yabonye penalty ku ikosa benshi badahurizaho bashaka bavuga bati ni penalty cyangwa ntangari penalty kuko n'umutoza bita Hassani yavuze ko ariho match yapfiri yabati rwose nge tiri ya penalty yitwa Uwikunda Samuel yatanze ati niyo yamvanye mu mukino niko sa Sam yasifuye bigaragara akina n'uyu Franklin penalty rero iza kuboneka biza kurangira umupira mwiza utewe n'utwa Eritier Ruvumbu nzinga ubwo manyifika na dushakira muri technique kugira ngo turebe ese uwitwa Ruvumbu cyangwa se iyo penalty koko niyo
Nicyo abantu bose bari kwibaza cyane Karenze. Penalty. Erga samuno wacu. Kamvuga gukumva nawe. Ivuze ngo no wacu abantu bumva Danivumba. Uyu mbonye se no muhanze. Eh bamwita Mr. Axios magnifique yibonye. Ya yavuye mu penalty. Banziriza iki gitego. Oya ukoresha highlights za Rayon Sports. Awati nawe muri bya bi. Rayon Sports ifite highlights zayo nabonye zirimo ibyo ayo Axios yose. Uburyo niyo twakoresha tukaba tureba. Urani madamu Mr. Easy. Asha naba nkubeshye. Undi Mr. Easy yagomba kuzana bakumva niba Made in Rwanda. Aho ariko akunda kuza mu Rwanda. Nigeria bibera. Undi niyo nama abantu benshi. Sibyo ko abantu benshi baje mu Rwanda batitwaje Made in bihugu byabo. Bageze no Made in Rwanda hitwa kusohora ikabica mu mutwe ku buryo. Abayigiye basubiye yo kuyizana n'iyo ari Paul Were kuzana Made in Kenya aje ntibyaka ntibyacamo neza birasenyuka narasaba kuza nushaka kurekeraho ngandi ndumva rezo actions zitazikurikiraho dore ahangaha umutara muta muhere Kevin yahaye pass itwa uyu bugingo eh cyane yanabanje mu kibuga n'ibyo naze mvuga none sasa bugingo aya nagaringi yingi ni pota ahubwo umusese nera amaze gutera yitwa Sunrise kuko Sunrise ubona ko bageze yakinye iminota 5 yanyuma dere ahubwo ahangaha niyo byaturutse iyi kare wabonye ari penalty cyangwa ndihese reko ndureba nabe Nikubona ute agiye kwishyira abavande manyobana na dere ningi i cross ruvuma giye gutera yateye cross none sasabira mu defenseur bigaragara ko yateze umuntu bita Musesen ko yamuteze nyine ko Samu yabisifwe Samu giye ko mbibona rero ndikubona nanjye amashusho bitagaragara neza oya ndi urebe yakiri imbere y'umugaride bano bantu uyu muntu yateze undi akose umuntu tese nagira ubwenge bwo kwigusha gutya nkamwata kutabye ubwenge bwo kugwa niyo bari na Brent ne yarabije mu offside aya offside yo nayo uko ari amanyifika ari guhagarika bari bamaze barera bivuye ku kirenge cya Ruvuma da sureba se n'ubundi itarava no kukirengera hano ura mutipe aramuvana muri offside n'undi bari kumwe sino tari kubibona Ni sumpira yarawegereye base yatagwa byo kwari ukuntu azikwataka imipira imitwe yari buze kuyikina nda ntawe bihoriye aya aba ari bukina atari bukina byo nakintu yari ariko ni niyo yari gukina do ikibazo no kureba wewe wihagarika axio ureba umupira hano nyira twasoza ko ni umupira wo hejeje reba dodo dodo twasoza ko ari bugire nubwo yaba atari bukina nico kwibaza cyo ni kimwe ngo yaramuteze cyane yamuteze nico cyonye nico kwibaza kirimo kuko yari muri trajectory na contact sanirimo eh wende itaba bikosa oya yaba ryo nimbirimo nimbirimo yaba ryo mwarabuze yandi yamukura mukamubonye murababaje Kana riga niyo mpamvu tukubwiye ko difference y'abasifu. Kandi nkubwira ngo ese ko bagenda ura mutipe asa muri kigeze. Ngo ko sa buri gihe nako riba. Oya ariko urabona kana ahantu uwikunda hano hagaze. Ari umukinya rye exagera. Ureba uwikunda hano hagaze. Urebe ni reaction. Ngiye ndabona yireba neza. Sha Samuel ayireba gakabisa. Sha ko barabaye mu contact rwose. Gusa zatangira penalty. Gusigaza nti penalty ariko penalty nko kuri match ziba zikaze we. Wende ni sana rezi nyine iciriritse yari dafite kirengera Hassan bazi nkiyi ari penalty kayitera riyo cyangwa Kiyovu cyangwa APR izo eshatu kuri match ufite umumaro ariko se ariyo ntago wayiha ariko ntabwo igaragara no eme naho ubwa nyine uko mbibona yego uko mbibona muri aya mashusho ndetse nuko nabibonye muri stade nabonye umuntu bite ko narebye utera cross mbonye umuntu utera cross mbonye witwa Esenari hasi gusa eh ano ku mashusho rero ho ubona esenu nuri yabasa nkaba bari kwigoboturana ariko bitari ibintu bya diweli ya danje kuburyo wabonamo nko gusunika gukubita jide ariko umuntu ashobora kuba ahagaze akazamura nk'akaguru kagutega none birashoboka ariko ntago bigaragara neza bisekeje nta nahareba oya oya ari no kureba tera santere arebye hariya abona umuntu araguye angeli ari gusifura ku ruhande niwe ari kwisifura oya yasifuwe no hagati ariko niwe wakabireje ko samu
hari n'umukinyi umushyikirije ngo bagiye uwo ngo muri imbere urabona ko arimo no gukinguza ntago ntago yabonirira concept yabaye ntago ari samu wayibona yabonwa n'uwo ku ruhande noyisifere no yongo ari samu noyisifere biragara ko yisafuza ifirimba ngo ku ruhande ntigeze reba yo ku ruhande ni ntunze riga nibwiriza bwiriza none ati ati n'uri kuri side yindi ngo wange bwiriza remo none ati Vumbo rero igice cy'ambere y'amake yo koga muri Serena yanciye amazi birangira rero singuri yase bwiriza yanze ko yanze n'igitego cy'a Sunrise muri iyi match avuga asifra offside Christophe kwamona ko arimo arakenguza n'abashaka amafoto ahubwo Christophe yarasubiye muri reyo n'ese amafoto 500 nabonye ni bisanzwe yego ruko ntero rya rugenda ko nabonye amafoto 500 agatuma hari mbyibazaho cyane kandi uko musanzwe yari yakinye nayo yari yakinye ifite derifese reyo yari kirise derife ariko ni derife harya isi kigali yari ifite umukamero nitwa yari derife nyine n'ubundi kuko derife n'uyu mutaramu bagiye guhabwa akazi nta gihindutse muri Bayern by'amashusho kandi bya kontra derife nande Depay na derife ni bari nande oya rigabo ba mu ikipe y'igihugu oya ndavuga muri Bayern ariko n'undi basanzwe mu ikipe ariko noneho bagiye guhabwa ariko n'ubundi ariko n'ubundi n'undi iyo team muri équipe nationale nihora n'ango ni photographe y'amavubi ndakaba mu videographe y'amavubi ariko na Toforo ndasize ko nabonye baramwinjijemo n'ubwo bagiye kujya Bugande yakunze se yakunze Bugande mu ndikuva byakunze nana koze iranda 20 n'ose yakunze ah byiringiro ragayise atere inkunga byiringiraga ibarafiki ashize hangara byiringiraga ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda ukeneye nziza cyane bravo nabonye ari gutsinda buri munsi muri San Weekends n'abandi bakinye yatsinze bice tsinda bibiri kabyiringiraga rigaraye rutape rage buryo umaze kuba umuntu w'umugabo gutse iri ari rigaraye rutape maze kubona match nyinshi ari gukina ntanje tsiba gutsinda ibitego bibiri Kigali titirere se nawe cyane barakoze n'abandi ba sportif please mu bikoreho birihotirwa cyane mu dufasha umuvandimwe diringirurage international urumva icyo nari kuvuga reje igice cya kabiri rero bigisa nkaho ikipe ya Sanese nayo yagerageje kugenda ishaka uburyo hari nk'iyi poto bateye nyuma save twa Simon Tamara manifise subiza inyuma nerekereje isi za parade akunda kuri muze Simon Tamara dore ngo Tamara do parade ke do coach uramubona mu kirere yakoze yijya muri oya gena nanyemeje musanze yakuyemo ibitego bya bazwi oya ni umuhanga oya yakuyemo ibitego ndavuga ntumugongo uracitse kuko yagwiye no poto yo ku ruhande umupira yari yamanitse witwa reka dore ruvumbo Nwango macho yose rero byarangiye ateye shot yateye amashoti amashoti 15 turi umuntu agaraguye yateye amashoti 15 muri penalty hari umutaramu wenyine oya ariko zira ntuza barazitsinda za penalty kunyeza mu wese nawe ubwawe ugize harani hufunga umva se kuko ufunze witwa ruvumbu yari inzozi imbi rwose kuri iyi match amashoti 15 agana mizanza yari wenyine ntabwo bamukoreye match dore nanga yari atereye do na nyuma yabwo yarongera araterera poto na nyuma yabgatsindira igitego. Witwa ruvumbu rwose narakubwira ati uyu munsi match ari yanjye. Birangira rero ari bitego bitatu kubusa. Reba indi save cya gitego batsindira n'usubora bakacyanga. Ukiraho cyanye katurebe. Ni bajya gutera cross uramu muntu watumye Tamara kina nabi baro. Ari muri offside. Witwa bwiye. Yari namaze kukuramo deja bwa. Yakuyemo bwa mbere rudaha buri muntu utanga support ariko bwiriza ari yanamaritse already. Ko ari offside. Imacha nje bitatu kubusa rero. Witwa ruvumbu wa muhantu uza wa muhabare nk'umuntu utsinze hattrick. Nekereza ko ari na umuntu wa mbere wabutsinze hattrick muri season. Muri season. Yewe. Nose muzina gwe yizitsinda harya mbomo urubavu yatsinze bibiri. Yatsinze bibiri ta muhubuzamo. Nta muntu ati hattrick ra. Kuki bamuhubujemo se? Kugira ngo atazaziba derby. Byiringiro rade se cyangwa nibyiringiro rage yego sinzi bamva ese amaho turabigarukaho nakacyo ni rage ni rade bizubona kanaje onyanditse rade kuba tari ari umuntu witwa gushika umwishiye amafaranga ataraye ubwo banditse nabi ni rage ni rage byiringiro yaho ejo tuzaza bimeze neza abanyarwanda so ubwo nandi kuvuga nti
uwitwa Hasani rero gufata umwanya akavuga umwanya umuntu bitaro uvumbi ko yamuvuze nk'imota nk'yaramuhahamuherwa umuntu ukanisha mu kazi ako umuntu aguteye shot aguteye amashot agana mu izamarino bari mu target ndetse no target half time igice cyakara uguteye izindi umunani nubwo komenye nshaka kumwirukanisha 15 muri match imwe so ubwo ngira ngo nini umyiteguro myiza kuri derby kuri equipe ndetse n'equipe ya Pelham Press nayo yatsinze kubusa dukuzo bwa leta natujyanayo nama equipe yombi yabareyo ndetse n'equipe ya Pelham zose zabashije gutsinda imikino yayo mbere yuko ba kuko mbere yuko bakina n'izi match muri reunion technique yabaye kuri federation manza bari bakuyeho rujijo rwuko imikino y'ishuti itaza aminira imikino y'ibirani itazaba bari bamaze kubamenyesha so bwo dukuzo rero azaba bisoka ku cyumweru kuri azaba bisokamo abisoka mu mbavu za dukuze urase birakunda ntabwo bikunda sumva dukuze kabihakana ntabwo bikunda gute ntabwo bizakunda kabisoka ibyo uvuga nyine azabisoka kirahitego bimeze bite oya ne warenze umurongo gusa ntubibona oya babanje kucyanga hanyuma uruvumbo uragenda ararekarama arabasobanurira hanyuma bita bakeme none se none sasa samu aragenda avuga n'uramusifuze ku ruhande none se wese reka turi oya uramusifuze ku ruhande ni wakeme kandi ntigize amane none se yakemeje none se yigeze yigeze cyemeza mwese kucyate ntere yakemeje katura n'umashusho uretse uri na wize cyemeze ukurirwa yivuna turi muri stade twari nibyo twe turi kureba none se ntigeze cyemeze biragaragara arabyihorera ariko yese hoya byiyese ko meza match nyine yego ko match ntabwo yigeze agara ko meza bisanzwe rikomereza oya yarwita yagira ngo cyamaze nka masegonda 3 cyanzwe none se cyemejwe gute ni vare ariko mu Rwanda ni vare oya uri musifuze ku ruhande yahamagaye samu Ndeke ngwe reka tuma yuko ruvumba musobanure. Ari amurere nzi. Inaxe nako twahisigaje nako nge nenzi ko kitagiyemo nari mvuze ni. Ko nari mbonye yabasamu ntiyakemeje. Bo ku Rwanda ntiyakemeje. Match ari komeje. Nicyo cyagatatu. Match ari narangiye. Nise. Nise ko dere gusobanura. Ariko se ikiza nuko ibyavuyemo ari umwanzuro mwiza kuko twarebye amashusho tubona mu mpira renzi. Renzi nuno. Hoye kibazo si yabo. Ese ni vare. Ese no bibona. Wararenze birashoboka. Ubyo ntabwo bishoboka. Nyine wararenze nta kibazo. Gikorenzwe ntaga naga icyo. Ndibaza cyemejwe gute? Nande. Uramusifuza ku Rwanda. Wako kandi yakemeje. Bano ruvumbu yaragiye aramusobanurira. Ese n'akisho nako urikurebera ari cyangwa nako muri kwire. Nabonye n'umwe. Ruvumbu nagiye kuvuga ko umupira abonye wari. Yamwe tu mupira renze umurongo. Do. Bana baro yo yarenze umurongo, kwera renze umurongo. Eh yabo yabo. Ndunda gatatu. Reka uzurebe. Sasa utwa ruvumbu. Yaba yaretse no gusirebura bataracyemeza. Oya ntabwo asangura musifuze ku Rwanda aramwe ati none se kuri kwanga igitego kandi cyagiye mu. Musize itaza akiye. Uwo twiko kubona Samuel itaza yahise muhamagara aramwe ati ngwino hano. Atari igitekerezo nungutse. Ubwo niko mbitekereje. Turi mu pilo shimo ko warenze tudakora amahara. Uko byo yoba cyanga byari kuba aragashya kurushuko. Utazi cyamukura nacyo. No none se ibaze iyo ikibazo so gucyanga. Ikibazo no gukoresha VAR kugira ngo bakeme. Gucyanga byo byari cyagiyemo ariko wakujyamo wakana cyanga bibaho. Oya cyo cyo mbona ngoroji ni umwanya byatwaye. Bagakomeza banakina. So ubwo nuko bimeze tugira ubavudu kuza tutugare yari ahari. Match ari kurikiranye gatanu ko kandi. Tujyanira ubavu naho hariyo byinshi vuba vuba. Hari inkuru ivugwa ko papa wa Iranzi Cedric yaba yamaze gutabwa muri yombi na Ribu Iranzi Cedric wa mu mwana twakire hano kubaye mu star ariko ni inkuru yo gukurikirana arazira se kuba yarataye abana oya arazira kuba yaragabanyije imyaka ya Iranzi mese yarabirimo ngo yarayigabanyije Iranzi kuvuga no uhari ko urabo ujya muri academy ya Gasogi urabo mu Gasogi eh esko arinde kumwitiranya n'umwe wihuye oya ntabwo ari we abiteranyaga eh urase urase narwo ntari muzi nge eh arazira ko ngo barimo barafunga ngo barimo barakurikirana bari ababyeyi bose baba ari abana batsinze muri academy mu byagiye muri libu niyo irimo irimo bafata yewe na makuru yo gukurikirana kuko ngo binavuga kuri awambere abantu abantu twaye gukurikirana ko byaba bibabaje uri awambere niba libu ibyaha bibera muri sport byose uko bingana byabintu birakomeye ibyo byamasita twavugaga ikaba yaje gufunga papa w'abana barira babujijwe amahirwe byabaragahoma munyo akademi irimo cyo bita umurage
y'akademi akunda kuzakavuga abana ni 90 baraga kurenga wenda tubushaka kubwira wa muhungu iteranwa na undi waruni ibyo yitwa ndi Brooklyn Brooklyn ukamubwira ati dore murage ngo uyu wenda ibyo ho nka mu byeyi akavuga ati nkora ziriya etage ubwo niyo ya harababye bashaka kuba ati nge nkora ziriya academy I'm going to go to the academy. Sinyaka 12 oya itembere nuko arabahanga okay oya ibyo ngisa cyangwa ashaka we barayigabanyije bako afite impano bashaka gukina umupira icyo si cyo cyaha ribwe kuye kujya gose cyo gikomeye dufite muri football yacu nababara byambabaza cyane ariko ira academy menye ko ira academy si si ya Ferguson kandi na academy si ya Ferguson narebyo guceceka kwa ministere na Ferguson hari harimo cyo uburyo bacicitse bakaryumaho ariko ibyo bagira icyo bavuga ntibagira icyo basobanura ibyo ngibyo kumbe bari babihaye libo ibyo muri Ferguson barabimbwiye kuva kera barabimbwiraga bavuga ko bavuga ati ibyo bintu muri gushyigikira ahubwo ntago muzi ko bano bantu bakoze amanyanga barimo babajyana libo iri kubakurikirana ahubwo bari wambwiye ndumva tarabo ngaho Oya cyane cyane ntuzahugura wa mbere n'ubuvuga ko bavuga kandi we garanuvuga na kubarana n'impimbano ibyo byavugaga ariko ariko ibyo nta nta naho gye nimwebwe mwebya abane mwahinduye imyaka kangahe no gushaka abana aba bana bahimbye indi imyaka batanze ubwene igihugu bakoze ntacyo rakinwe kitakoze ejo bundi nibagiye batarenze imyaka y'ingaha ibyo bintu muri sport byerekwa bikorwa uyu munsi nibwo byakeka kwa ari gufatirana abana rwose ariko nibakaje bakavuga muri sport yacu Yene giye gukina muri Croatia. Ngore mu umuntu ufite umugore n'abana bane. Bane? Ntabwo zivuze abantu bafite abagore n'abana. Ari mu academy. Oya. Ntaze kwabwira kuri muri academy ari? Baba ndi wenda vuga abantu bagiye. Bagiye muri Croatia nyine mu gikombe cy'isi. Muri musimyaka. No bantu kuva mu Rwanda yabaho no bwambere abayehiga imyaka. Technique ari imyaka ku rundi rwego. Ese ni byiga ikorwa mu Rwanda. Nyine kibazo nuko cyose uko wenda mu Rwanda gusanyura abari burayi bo ntibayigabanyije. Simbizi kibazo nibaza so uko wenda muranda shyikiye amafuti. Ikibazo wakwibaza motivation yabibaye. Cedric. Cedric. Oya baba baramugabanyije abana bari iki barabati cyadukura. Muri situasiyo niko n'ubufunga tugaragaza ko bagabanyije imyaka tukabafunga ku muntu wenda ubihagazeho akazabagezeho akazabona ikibazo nk'iki kibajijwe nk'ahantu mukuru igihugu yagiye none se ubundi abantu ntibari hari ibintu bitiranya barayigabanyije byo nibo baba barayigabanyirije oya none se nk'uyu mwana wese ndirike ngo bafunga bayibagabanyirije ngo bafunga nida ngo bafunga nida bagafunga bagana mu byagabanya imyaka gute Karongo umuntu utaragira indangamuntu ngushaka kwandika usaba ko guhinduza igihe cy'amavuko. Ngo? Nanga utarafata indangamuntu. Ushaka kwandika uvuga ko bibeshye umwaka w'amavuko ku ndangamuntu. Kwanza si ntibyana. None se nyine niba warabyanditse ko wibeshye. Bakabikwemerera. Hanyuma bakabyemera. Ngo ni yaba ari byanyabye. None se kwibeshya bahita babigenda bita. Ariko si kiri kintu nibaza. Kiri kintu nibaza. Nino kwibeshya niba byemewe. Zino document. Umwirondoro ukaba byemewe. Bihindutse icyaha se uribu itaya bajura bari zanyabugo ko na hehe n'ahandi handi areka nizere ko atari byo ejo tuzaza dufite operation neza mzeso ubwo tugihuye tubibutse ko turi kumwe na IE Services Limited tubana mu Skundi yes tuzarubavu abantu rwose bari specialize mu kubahuza n'abashaka kugura ibibanza cyangwa babigurisha umuntu ufite ikibanza kigurishwa cyangwa ushaka kukigura ari hose haba Kigali no mu nkengero za Kigali no mu ntara hirya no hino atandukanye abashaka kugura inzu abashaka gukodesha inzu bano bantu baragufasha kuryo meze neza cyane ndetse ko nabashaka nakazi nabo babafasha cyane cyane abashaka gukora kuri za station ufite nk'ikibanza cy'abagurisha abanyuraho cyane cyane rwose baragufasha bakakubwira bati tuzakura tuzaguhuza n'umuntu ushaka kugura kandi ku mafaranga meza pana kwa kuntu ushaka kubyikorera abantu bakakuna amaho bikarangira bakugurishije uhenzwe So ni musimukire hari ya ni abantu bazi ku isoko cyo numvise babahanga nuko ngo bagucunga nibibanza cyangwa amazumbi tari muri litige cyane hari abantu hari nk'umugabo afite na publicity agiye kuduha
Kuna buntu baje babwita ngo iki? Ba? Babwita itende. Ba? Itende bwo murazizi. Itende. Ibintu byo kuba nkimiza bibo barya mu za supermarket baburimo bu yuriye kujya kuba nk'ubuki n'iki ariko bikubika ubukomeye ku. Ntabwo mbuze. Cyakomeye nka chocolate, intuze ya ni chocolate. Mhm. Yaguze yakodesha ahantu imyaka ingahe ariko aho hantu hari muri litije atabizi. So ubwo musimbukira aho ngaho musimbukira hariya ni muri igare ya Kimironko hari inyuma hari inzu yitwa Magnificat House yo cyagera uti ubona cyangwa so amagare kuri 0 7 4 8 2 0 7 4 8 2 0 6 ubundi bigende neza cyane magnifique aramumukiye iyi image abanzeho Yesioni ya peri yari yabanjemo kwita nkubitana amaso yigarutse yigarutse ira peri umutoza sefuje niwe muntu wishe match aho Abdul mu munakoda eh niwe ari gukanga ubonde reka nkwereke wamubona ajyango yarari serie kuri wanga no kite niyo twaduhere yo kuri 11 umutoza ari yongiye guhindura nanone nkuko bisanzwe iteka axe yari yabanjemo kuri match eruka ese yihindura yose kwa umuntu ziforoje ko yambwiye ati umunsi foroje You are new. Musha mwarese tukajya kuri mwa. Munsi projet yagize atya. Agafatisha ari napuye ko azazitsinda mpaga zose. Kada. Tibitatu ko byo ari byo bizajya biba ari bikeye. Nahere muri weekend. Yari banje mbo mwizamu n'ubundi Faven zirawe usa nka horaho capitaine n'umbere ngafite n'abajya abanzamo akaza ku Rwanda rw'umoso ari akinishisha imwe Christian bushize. Simwe Christian hanyuma kurundi ruhande hakinye ubwo nyine ni mbonega mutima wa defense yari yazanye Yunus nanone amuzana agakinana na Clement mu gihe ushize yakinishe Benjamin na Prince bivuze ngo ndiyo naze mvuga usho gusanga uyu mugabo abona ni nk'ibi ngibi bya Ten Hag kugira ngo akinishe magwe bisaba ko kinana na Evans asembeke urumva Ubu ati bitewe na karti y'umuntu afite hakenewe undi muntu bagomba gukinana gutya gutya na gutya wasanga na derby kugira ngo Benjamin azabanze agomba kuzakirana na Prince aha nuko nguko rero bwo mu gihe mu kibuga gatari ta Deon Wanga hari wa mukina utagiburamo witwa Ramazan nibizi cyo kimwe naboneka wanagaragaje impamvu Ramazan Jean Bosco wasubiye inyuma Subi nyuma cyane ariko ntabwo ari inyuma gusa ruboneka yasubiye inyuma bikaje tanza assist kuri cyo cyane ni byo ni assist ni igit ni match ni match assist cyo mibari vuga ama definition y'umukino ni igitego ariko se ibintu byose wakina nta gitego sinzi assist nta gitego definition ko umuntu akinye match wende wasanga ari gutsinda ibitego bitanu agatanga na assist eshatu akaba yatanze imwe ivyo ngo ntabwo bivuze ne wari uri kuri match yagize match mbi wende ratubwira ntano ikibazo ariko aho duheruka cyane oya da aho ni nyemera wa Bosco nta kibazo no kuri match ari nsubona namukaje abanjemo uzamucunge kuri match nkesha tuziheruka burana ni urana naje ubundi cyinishwa kuri kanga urumva yari gukina umunani ariko kiragiye ejo bundi kuko akina umunani buriya nayowe ukina umunani we na Ramazan oyo na Ramazan bari uri nyuma Ramazan ni 10 Aha iyo mufite baro iyo mufite umufroje duko bimeze oya duko bimeze kare Ramazan ari ukina umunane none rero uruko kumupira myinshi iyo mufite umupira iyo mufite umupira rimwe na rimwe playmaker muri build up iruhande rw'umukasera cyangwa se n'umukasera kanamujya nibi akajya gutangiza niko bigenda kugira ngo asohore baro nibo bamwizeye gukinisha amaguru kurusha abandi kugira ngo usohore baro muri mediane bigasaba ko ariwe ariko playmaker ni Ramazan urucabana bigaragara rwose abigaragara ku ruhande rumwe rero hacaga Gilbert Mugisha ku rundi ruhande yacaho baka mu gihe Victor Mahoma yari rutahizamu etenseri minota ya mbere yumviza mu kweri kweri yatangiye isa nkaho isa gukora dutero shuma dutoya iki ni ico cyakabiri ene cyambere nibyo da iki ni cyambere cyamaya iki ni cyambere bo batangiye ese etenseri yatangiye ataka gutya natangiye yataka mu minota nk'78 ya mbere kugeza no musore atakaje n'umupira waje kuvamo igitego urabona ko ari nakazi gakozwe na Ramazan hanyuma Bosco ahita bufata aterekera Victor Mbaoma ati ni itego cy'icyambere cyukomeka gucyari gitego cyakare muri rusange arya abafana ba RPR ngo bateretsemo na Osimhen mu hagati ngo ni Victor Osimhen Mbaoma oya ariko abafana ba RPR ni baramenye no ino si oya no muhanga zaba top score ubwo ino sezo amuna ni top score nta gitego mukomera cyane mikoro yango ntago ikora ngari kuvuga gake cyane yange se yongere ndo kwiyumva se ubundi ngende kwiyumva ariko Eh, oya se bose bari cyose. Ane Bosco wakoze n'ikintu. Eh, Bosco yari yavuye hano. Bosco niyumvaga. Oya, bari muri hano.
Nakumvira ngakuri mikoro yacu. Eh, oya na oya fani. Akangaka, nakangaka kare kageze. Kare kaze. Akana oya iyo yindi yadureje swap. Yego cyane. Akangaka kare kaze myahubwo. Oya naho kandi ariko kagira gukura n'ibyo byiza. Okay, ntarive. Yes, ubwo rero birangira mbabo matsinze ko cyambere. Scenario rero nako saga ya mbere aje kuba hangaha. Haje ku amanya. Uno muhuru kundi kundi se arahoritse. Mutipe. Kuba ngo ikintu cyabaye. Ari logique. Uyu musore mba nini ntago byumvikana. Ese ko atari jone. Ruje. Yitukuje kare ku munota 15. Kuba ngo ntoza bamukore ikosa rya kane. Nuko nubyagenze. Uyu mbaoma yaramaze kumukorera ikosa inshuro ebyiri. Uyu Abdul. Abdul. Yamukore ikosa iringa naryo ntibarise. Oya nago rwa rumpomizwe ninde. Abdul ni mbaoma baniza. Nubwo kuno byaje ariko cyaramukubise kiramufata kiramunega cyamukubise nk'icuri byamukubise ongera amufata nabo duze cyose ragombye guhabwa ubundi nka suspension nk'imikino nk'ita ubundi ntabwo yagakwiye kwa bitatu ibintu biranti football ne biranti football ntabwo byaje n'iryo kuvanga ngo ni ruje isanzwe nibyo nabwiraga aba mbaoma rero amukoreko nk'ikosa ntabwo bari sifu kandi ubwo baramaze kumushima ngo nuwa hata eh nimubwira abantu ndese natwe rero muri kutiga muri groupe naramubona rero kuri match atuzira ngo ku ngushye defense yamenye umupira nibaza yaje kumuha muhanga gute message iki tugeraho nabuze se yaje ku muhanga gute ko ubundi nabonaga kina neza ntase kunzi ko mbere ipaswari hakiri muri hajya musanzwe nti yakiniye njye muzimo hano ni na kapiteni wa musanzwe ndumva yagize amazi minsi kabisa muri iki itensero yigiyemo amazi muri minsi ko ndumva yagize no kujya muri musanzwe cyangwa sindi kipe ya hano wa yavuye muri itensero ajya mu yindi kipe aronyaga ku muri itensero nyuma biza kurangira abonye Cruje sa nkaho ariwe yihesheje harmonize we yibuje irindi skitable ari nabantu nabonye confusion ntiyari kujya yatsinze yakoze ikosa mbawuma mbawuma vuko nubyagize nari kuvuga nti ushye arahaguruka niko yarashufusa arasubira byo gusunikana ni ibintu biba mu munuza muri ntuza bana mahe na jone ni jone uko nanuzi ya musunika mbawuma bari kumwajo bari muhaye nubundi bari mu high zone nanoze niye musunika bari ku majone kwa kuno abakinye bashyamiranye bagasunikana batanga zone ariko yahisamo kubita ingume aranamujidura ari umukino rwose nabonye twa tumukeneyemo shambamo ni depo kabisa niba nyine abazi guhaze guhagarara icyo gitsinze nyuma yo gukubitwa baracyanze se baracyemeye ahubwo ari cyo banze nacyo ari cyo ari na yanze sinzi niba mwana mashalimo yatsinze kiri cy'umutwe kuri deuxième poto amaze kwa mwiza na byora cyangwa cy'umutwe cyiza ibitego nka bitatu amaze kwa cyambere yaratsinze cy'umutwe kuri Bugesera se yatsinze umutwe reba do iki gitego rano kidasana cyo kidatsinze mukuru eh nacyo yatsinze mukura neza reba ikintu kimeze position izimwe ahubwo ari umuntu unyandikiye muzabireye ngo ibitego byo bitsinda ari magwa apana ngo apana ngo ububingwa cyandi cyaramaza reba ikinishije n'icyo cyari cyakabiri yatsindishije n'icyo sabe imbabazi hayitegura cyo batse ntuza yanzu uyu nguyu umupira warenze kandi utarenze cyamba wo matsinda shuma ndi wabo arayamanika ati yavuye muri tenseri ni ikipe yange yandeze aha ngara rero bimaze karakazi gakomeye gakozwe na baka bakameze neza baka anga naho yari yagishyizemo cya hat-trick Muzamu we Nampira ule nihele kukuramu Ashwaga kukuramu Ano sasa dere Ini ya mutanga Mwana ini jone Iyo ni jone, nila kiso ni jone Tulewe kukusu ni kawele kubazende wakonu vya jenzi Uru mba ya rafu zati unomu narimari ilish Arimari iguisha Heza kukusu ni kani visanzu Yese mu kubitinu uza guche Wapi, yese mu fata mwijosti Ya wanja kumu kubitinu uza Yese mu fata reko nubu Wanzu rebe ya Bilanti sportif Vyo kumu fata abiri, vyo kore bichini ini uza ya wanja Federasyo su ilabire chirahara Pira niru ni uzimu Inu kumusu ni kabi sanzu Dori, nubu ariko rero shakara mwagereshe kabisa yaramwagereshe ko so apel yabuze umuntu uri kuza gukiza umuntu ufite taye ntuza se yarahagaze ntuzuriye tande we yarahagaze rwanga yarahagaze none wanahageze mbere yaranahagaze mbere uko banagira kandi ntago akunda kurwana ariko ubundi magambo bimo kwitera amano tabana ubundi se warwana cyakora abantu bararoro geze kuba kuri Hurricane kuri match niba ari yihe bakinaga umwaka ushize nawe araza akora ku mukiba muha jone undi mukinyi itamo kubita yikubita hasi bamuharusha tutse namwe ibona gutsinda apele yakinyi match ngo ufite abakinyi batanu bafite amakarita abiri
y'umuhondo. Je narinza oya umbore. Batitira ngo batitira. Oya umbore. Aba bakuyemo kara ariko. Oya na. Maze gutsina bahise bakura. Umbore ngo arifite wenyine. Na umbore nga niwe. Oya sombore nga. Na umbore nga wenyine. Kada. Umbore nga afite amakarita abiri, yarafite amakarita jone byiri. Sibyo? Umuntu bita umuntu bita nabashinyi bane. Oya. Bane barafite jone. Never. Kare nani cyane n'abantu bo muri ntoza gapere bavuze ko mbere y'ino match babwiye mutoza. Bati watubabariye. Uyu munsi n'ukinisha umborenga ko afite amakarita abiri kandi ashobora gusiba match niba afite amakarita abiri. Ashobora gusiba match ya ntoza. Harimo abandi yandese barimo abandi bakinyi bane. Yandese reka yari umborenga gusa rufite abiri kuri iriya match mu babanjemo. Kandi baranamumashoni. Na Victor kandi mubwira ko ibyo bihe. Esuni Victor afite amashaka. Victor sereko afite angahe kandi n'ubundi yari yabonye jone. Yaba ari uvamo kubara jone ariko yavuyemo n'umuntu. Oya yagize iya kabiri ariko hari. Kereka wenda asubwo yari yabona ruje ari umwataka. Oya muri iriya match. Oya umva uyagize iya kabiri we. Na harimo umborenga wenyine niwe bari banasabye n'umutoza. Yamuvanyemo kubera ikarita y'umuhondo. Sinari yabonye. Ari isketi y'umuhondo umwataka. Wawe umuntu wese abona jone wahita umukuramo. Abenshi bari bazi ko aribuze kumurekeramo. Ngira ngo atsinde hat-trick. Rero byari bya APR kina n'ubundi niko byagenze ejo bundi. Igice cya mbere abantu bumvaga kirangira ari ibitego bitatu ku busa ikipe ifite rouge banayidominaga. Bumva ko APR igiye kubona ibyo birimo ibitego nka bitatu minimum cyangwa se ikaba yarenzeho kimwe kwese kugira ngo ifate n'umwanya wa mbere. Miti ya kabiri ahita asimbuza akuramo Mbaoma ariko Mbaoma ashobora kuba ari wanisabiye remplacement half time irangiye ashobora kuba hano yaragize shock bamukuri kuba bamaze kumukorera amakosa abiri ubwabo hanyuma we akuramo na Yunus. Yunus we ngo yamukuyemo kubera ngo yari arwaye impiswi. Pichu. Ko Pichu yanagiye masimboye. Yakinye minota 15 ya nyuma. Niyo yamuhaye. Ubwo rero zakina. Ariko wiyagakwiye no kubanzamo. Kuko ngiye ndukinisha na mu mwanya wa hagati ya ruboneka na nubundi nakiri yatakaje yakoramo ruboneka gashyiramo Pichu. Ari we. Kuko nuza ubu ni Mediane yabikomeye. Yaba ari Tadeo ari Pichu ndetse na ruboneka yes. Ariko niyo yabikomeye. Ngiye niyo najya bitsa. Ukuri zakina uko mbitekereza. Ni Kevin. Ni Majariwa. Ni umuntu bita Karisa Rashid na Kevin. Nanjye nibyo. Ruvumbi imbere yabo. Kevin nanakina za kina fast wing nkuko byagenze kuri match yeruka. Hanyuma urundi ruhande ashaka gukoresha umuwinga cyangwa se ntamukoresha ko Jera ashaka kugaruka. Ubwo niba zakina gishanye n'ogero zacaho. Urumva cyane kintu shaho Jera umwataka probability ni numwe ni musese no kubera iyo travail baba mushakaho. Iyo Mediane rero Majariwa na Karisa Rashid na Ruvumbu kugira ngo ukine nyine don't resist byasaba yuko waba ufite mu box to box babiri. Ruboneka n'uyu mutaramo kuko Ramazani wo kreatiye kongera kuri Ruboneka ariko kuko namwe ngo forme ntago zimeze Ruboneka ntago ari muri forme we nawe ariko Ruboneka kuri match nini Amplis yari muri club ariko nabari mwiza kuko n'ubushize uzarebe uzamuri nabanzamo uzinabanzamo akenshi mipira afata umupira nyine burana nini cyane no mu murape kigaragara kuri umupira wose afasha ahita subira inyuma kugeza yica Maxo ari offensive match iri très dangereux kwitondera ku kipe ya APR n'umuntu bita Victor Mbaoema urametriza uko ahagarara urametriza muvuma kigaragara ikintu cyabaye ni imitsi ya mbere n'isi ya mbere abakinnyi ntago bari bazi kumukinisha n'undi APR sigegerageza kugeza imipira myinshi muri box kuko yageze muri box myinshi rwose Mbaoema n'umwataka mwiza kwanza naho ruzingi n'abantu bakora amafishe mugane ni Mbaoema versus Ruvumbu naho ruzingi ko Jera nanakinaza abatari ijana ku ijana kuri Jera nkuko asanzwe ameze umuntu bita Mbaoema ubashije kumumetereza APR kugutsinda igitego ushaka kugorana cyado cyo cyapere fitiye mundi umutoza agomba guhindura n'umundi nejo mundi ko miti ya kabiri niyo twatwiza miti ya mbere irangiye gutyo miti ya kabiri kipe ya APR yararushijwe pe
Etincelle itangira kuri mama nyine bya bintu nk'ibisanzwe biba muri kuri APR n'ubundi Etincelle yawushijemo APR icurika ikibuga nyuma yuko nchuti injemo n'uwo na binje n'ese mu mitango ko namukura byagenze n'uko n'ezi nizo zuko byagenze n'umuntu n'ese rero ya condition physique n'ese ri condition physique rayo n'iryo banga ku condition physique kuko n'abiryumva ariko na rayo sport na rayo sport rayo nuko mu cyakabere nayo Kireka we kugiye cyaza. Urumva ikibazo cyari kugiye cy'umutoza. Ikibazo gihari kuri Rayon Sports. Ikibazo cyari kuri Rayon Sports. Bura mu minota ya nyuma. Apeli cyunga. Apeli kwatakwa. Cyungane nawe gerana na rugo. Yagira ya babafana ba Rayon Sports kagarurukayo katuma ijya kuri pressure uri kipe iri kwatakwa. Ita ijya kuri pressure bitewe n'abafana n'ubwo Rayon Sports nayo yaba itari hejuru. Uko niba mugesera bikoze bigakunda, musanzwe kabikora bigakunda. Mutinsere abakinyi 10 ikabikora bigakunda. Urambwira ko bugese byenda gutse kiri nemera rero ko atari condition physique ahubwo ari conscience nuko nke kuri match etensere ya presimbuje abakinyi batanu bose batanu bose baba bari hasi babanani bakokanya ntago byashoboka nuko kuvuga ngo ntago ikibazo cya condition physique ahubwo ni ikibazo kimi apeli itsinze igitego ihita isubira inyuma isiga itsinze igitego ihita isubira inyuma igasa nka igiye kukihagararaho aho gushaka ikindi gitego cya kabiri ikindi kintu cyakora none na leta numva nanjye ngiye gukaraba hutwa cyeri froge aramutse atsinzwe n'uyu mutozo musigire muri rege Kumutse ndabwaye amutse ndabwo ntiyabategwa no buryo mutsinze. Iyo nagera nse ndabonye nyine yabaye hariya rero kuko ariko iyi match yo tuzayigarukaho ni ibindi. Iyo tuzayivugaho ntacyo. Apeli izemera gutsinda kandi. Mesaje n'uyu muntu bita rutagiye ngo numufana wa Apeli ndende yanyandikiye ejo. Rutagengwa yaravugaga ati Jean Bosco rutagengwa ati Karenzi muraho. Biragoye kumva nta nubwo byashimisha Rayon Sports dutsinze inshuro enye. Yikurikiranye bizaba ari inkuru mbi ku bafana ba PFC ntidushobora kwemera ko badushyiriraho akagahigo ibi ntibikwiye kubaho mbisabye hakiri 5 jours zo kwitegura birakwiye ko itsinda rishya ry'abayobozi abakinnyi baraba bagaragaje ko imbaraga z'umutima zabo ziraba ziri hasi ubwo turaba tuguye mu maboko y'umukeba kwigarurwa n'umukeba afazari twabura amatsinda ehe guhusha deribi inshurenye mbega bakinyi mbega komite urumva mu rugero ruto rwa pressure igomba kubiri ku buyobozi bwa pe ndetse n'abakinyi n'abatoza ni ugutsinda nta gisobanuro bazagira Rayon Sports nayo kwiyunga n'abafana Rayon Sports irarusha amanota APR irusha ngahe atanu ni itsinda araba ari umunani abari menshi irabivuye ku gikombe hakiri kare kuko apeli uzatakaza amanota umunani ntago biba kenshi uyitsindiye asigara amabiri yaba nka cyagiye ubushize ahita asigara amabiri bigatuma uyitsinze asigara amabiri shampiyona yakongera gatanu yabigarutse kuri shampiyona ariko apeli mukibatsinze ni umunani umunani kuzayakuramo biba gakeye kuri apeli sibyo kuko ntiyatakaza kwa ayo match eshatu biba bigoye pe kandi yanazitakaza ariko se wowe uri ufite garanti ko utazatakaza bivuze ngo amahirwe menshi gikombe kiba kigiye iyi match rero isobanuye ibintu byinshi azaga umuntu ku mpande zose nta kosa buri ikipe ikeneye aya manota yes rero tugane ku musozo oya nuko ngo hari ibindi byabaye hari abafana bafunze buriya muri kuri kwinjira mbere yuko match iba nka saa 8 haguye imvura nyinshi cyane nyinshi yaguye nk'iminota nk'itanu abantu bagiye kwinjira harafana batari bazi bazahagira nka 35-40 harafana rero batanarebye match cyane cyane ubanza ba muri Afrika Club ya online batarebye match half time harafana bapi bari batarinjira ngo bagezeho ngo bafunge imiryango bavuga ngo nta muntu wongera kwinjira ngo turabone hano arakavuye bafunze imiryango niba ngo byara hari ababivovose byanarangiye abenshi banafaniye hanze buriya hanze ya stade ubwo birangira ngo polisi ari babiri yambitse amapingu sinzi niba baragarutse bashyize ngo gushwana nayo nyine ubwo ngo sinzi icyo bazize ubwo sindamenye niba barafunguye ariko apese gigira ama incident hari rubavuka igihe cyane Etincelle ubushize baba niba barabuzukuru bashitane barabakubise Etincelle niko bigenda barabakubise muri amaje agarutse kandi nagare ntagare kuko bose agare kuko nagare bafunze imiryango abashinzwe ku stade nabo bafunze imiryango abafana bagomba kwinjiriraho barafunga match itangira abafana bari hanze banabujije kwinjira barafunze imiryango nacyo ni ikibazo nkeka ko cyabaye kitari kiza kubijyanye na
na nimyinjirize rwose kuri ya stade ya Rubavu utaha bazabikosore eh ngo barafunguye makuru afa ngo barabafunguye ubwo Imana ishimwe ariko cyo ngo cyabazagikosore kijyanye no kwinjira pe arya arya ubwo ntuza nyuma y'i match ya derby Tensor izakurikiza Tensor Rubavu niyo since okay akore Tensor rwose no subira next week ntihazacamo za matchera nyine gihe champion izabigarukiye ndi kuvuga za match za zibirarana Yeah. Next week ni zihari? Next week. Kandi ngo police ishaka ko bayikina muri weekend. Weekend ingise? Kubera ikize. Nyine weekend police niza kinwa mu mibyizi. Police sirakaza kinwa muri weekend. Sirategeka se champion. Ibyo naze mvuga. Urumva Karenzi naze abitubwira ko afite amakuru ko muri police bashaka ko match yabera mu yaba muri weekend. Tugane ku sozo Adam yahageze muri The Lunch Jams. Tunda sozo itwa Laura Shingiro aba muri kore do Kigali ugize anniversaire n'umwe mutaramo muri ministeri munyanza Jerive ndumva nayo yayigize hamuta mu bitwa Peggy umurerwa nayo yayigize muri mu budage Jarve ugiye kwiga si yajanye banza na academy se hari ntiragaruka ntiraza hari no mutaramo naive rwasamanza agize anniversaire mutoza soko nziza kuri coach rwasamanza Eva so ndi toza coach Aruna se ngo bimeze bitutumusuze cyane yarari hano na mwana wo mu gardie turamusuhuje coach Aruna tuzamwakira hano nawo zatu eh ndutse n'ubwo umushiti wanjye witwa Jessica nawo agize anniversaire eh Jessica agize isabukuru muri ya yanyigaga inyuma ku ishuri eh ngagize anniversaire bayingana inosa yari agize anniversaire ejo aje niyo mpamvu tugomba kujya kwimena amazi kwigaragaza nzira ngo munyamaye yako aramutara mu witwa witwa Jonathan nawe nibagiye ahubwo wo muri Ferugafa ubangamira abantu baba bafotora hariya n'abanyamakuru ejo mfite mbafite operation uzayita ngushyira operation wiretse manze ndangize ibyanjye urayivuga nyine wo Jonathan rwose ntago gitinoza tugezemo era irimo onde digitale abagomba kubangamira abantu mu itangaza mu kujyana cyane amafotografe usoma foto 500 umuntu ayabona ati sinza abantu baje muri federation aho ari muri bya niba aryungirije muri secret niba yagize gute muri commission operation reka tugende yo operation yawe ni iki kare operation abantu ejo biteganiye azana operation ejo nibijyanye ya Ferugafa Ferugafa operation Ferugafa nziko tuzayita tuzabibatize ejo okay sawa rakose nzayizana opa sawa ndiye kuyuzuza muri uyu mugoro ba rutuntu mpiburamo okay kukukuva gishari na shaburondo kigeme na kigese mwotsi na bikara mubanza na rugwe dufunguye imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire Munguni zose z'imikino ubusesenguzi utasanga handi mu kiganiro Fine Sport urukiko rw'ubujurire kuri